mpamvu ya gatano sasa usubizwa na gatano kwijana nuko gusama inyite kuri Airtel Money ubwo se wazumbwira iki kanda kanyenyeri 500 urwego uryoherwe no gukoresha Airtel Money ku biciro byo hasi cyane ni Airtel mukazi kose. Whatever happens in sports. Sports. Hear it first on Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Feel it. Live it. Love it. Ka tubifurize gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye za Radio 1 ivugira ku murongo wa 91 n'igice kimwe tukaba tubifurije ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ikiganiro tujye kuba tuganira kuri byinshi bitandukanye twabateguriye kuva mu gitondo kugera aya magingo turakora icyo bita weekend recap kurebera hamwe byaranze weekend mu mikino hirya no hino ku isi. Muri rusange tukaba tubahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu uyu munsi ni ikiganiro mwateguriwe kandi mujye kugezweho n'abantu batatu gusa meanwhile cyangwa se hagati aho ngaho reka mbanze mbabwire iby'ingenzi tugiye kuba tugarukaho. Ibyingenzi tugiye kugarukaho mu kiganiro cyacu uyu munsi ni ibiki tugiye kugaruka ku makuru avugwa imbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda by'umwihariko ibyaranze weekend by'umwihariko ariko ni CAF Confederations Cup ndetse na CAF Champions League APR Football Club ndetse n'ikipe ya AS Kigali zarakinnye mu mpera z'iki cyumweru APR yabonye amanota insinzi ibitego bibiri kuri kimwe ariko nanone ikipe AS Kigali yo ntabwo yashoboye kubibona aho muri rusange ni ibitego bibiri kuri kimwe ku mikino yombi habo APR no AS Kigali ariko hakaba harimo difference u Rwanda hamwe rwaratsinze ahandi ntirwatsinda turasukuganira ku byaranze iyi mikino turaze guca kandi mu mikino ya gicuti yaranze ama equipe arimo yitegura champion ikicuro cy'ambere hano mu Rwanda abareyo bishimira kongera kubona iranze Jean Claude ariko kandi aba Gasogi United nabo bavuga bati twishimiye uburyo imikino yose yagenze nubwo umukino wa nyuma ariwo bakinnye n'ikipe ya Mukura Victory Sport batashoboye kubona minsinzi wagenze ute baraza kubyumvira hangaha muri iki kiganiro muri rusange turaza guca mu yandi makuru avugwa imbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda by'umwihariko muri basketball amakuru arimo nuko hasojwe imikino yo gushaka itike y'igikombe cya Afrika iyo bita Afro Basket yaberaga hano i Kigali mu Rwanda ni imikino igikombe cya Afrika kizabera nacyo mu Rwanda ariko u Rwanda ntabwo rwashoboye kubona amanota rwatsinzwe imikino itatu yose rwakinnye umukino wa nyuma ukaba waranakurikiwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ni imikino yaberaga muri Kigali Arena. Turaza kubigarukaho muri Afrika turaza guca ku makuru ahavugwa atandukanye arimo kuba
witwa Pap Buba Diop ni umugabo wanyuze mu ikipe zitandukanye zo ku mugabane w'Uburayi za Portsmouth za West Ham za Fulham za Lens mu gihugu cy'u Faransa akabazwi cyane ku gitego yatsinze ikipe y'igihugu y'u Faransa atsinda ikipe y'igihugu ya Senegal mu 2022 mu gikombe cy'isi ubu ngo ntago tukiri kumwe mu mwuka w'abazima kuko yamaze gushiramo umwuka turasukugenda tugaruka ku bindi byinshi birimo biranga amakuru avugwa hirya no hino muri Afrika no ku mugabane w'Uburayi urwishe yankaruracyayizonga irimo Arsenal yongeye gutsindwa itsindwa na Wolverhampton Wanderers mu mukino ikipe ya Arsenal yakinye ifite yakinye hari bamwe mu bakinyi bayo idafite gusa na Wolves yagize ibyago witwa Raul Jimenez agira concussion cyangwa se atakaza ubwenge muri uyu mukino gusa kubwa amahirwe ntabwo yashize mu mwuka kugera ubu ngubu aracyahumeka turaza kugenda tubigarukaho byose ariko muraze no gufata umwanya turaze gufata umwanya uhagije twakira ibitekerezo byanyu mbona kuri YouTube hari abamaze kuhagera hari abamaze kutwereka ko badukurikiye ubundi ibindi byinshi reka tubyinjiremo mu kanya nyuma yo kwamamaza ariko akwiyose kubona ikizamini kigiye gutangira mu minota 30 umura yewe ndori turageze oya mbere yo kwinjira mu banze muza hano turebe ko muri kuri liste y'abantu bishyuye amafaranga y'ishuri nge na Angelique iradukunda injira warishyuye wowe ngenje nihuta buri mwanya wo guca kuri banki ariko wakoresha urubuto pay ukishyura ukoresheje telefone yawe akakanya ubu byoroshye urubuto pay n'uburyo ushobora kwishyura amafaranga y'ishuri aho waba uri hose igihe icyo ari cyo cyose ukoresheje telefone yawe kanda gahita agera ku ikonishu kanda akanyenyeri 7 akanyenyeri 1 ubundi ukurikize amabwiriza wishyura ukoresheje kode y'umunyeshuri itangwa n'ikigo kwishyura n'urubuto pay nako kanya ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 14 36 36 nanjye nuko byari bimeze kugona umufuke ariko ahamenye inzoga yitwa Imperial Blue ibyo byose byarashize ujye mukora recherche nibyo nimukora recherche muraza gusanga likeri ryoshye bihebuje kandi iri ku giciro kinogeye buri wese bitewe n'urwego arimo ari Imperial Blue nitera hangover nta mufuke Imperial Blue iri mu bigero bitandukanye mililitiro 750 na mililitiro 180 Seagram's Imperial Blue muyizanwa na Tianis kandi iraboneka mu Rwanda hose kubifuza kurangura mwarangura kwa Ejeni mu isoko rya Nyarugenge cyangwa mukamuhamagara kuri telefone 0781 61 69 84 Kigali Gaz iyo bavuze Kigali Gaz abazi neza ibya gazi n'ibijyana nayo bayumva vuba kuko yabakuye ku nkeke y'ibicanwa kandi ku biciro bituma uharangira n'inshuti nawe yoboka Kigali Gaz dore ibikoresho byose bijyanye na gaz kuva kwishyiga icupa w'umugozi gaz ubwayo birahari kandi bizira kujorwa agashya rero ubu noneho Kigali Gaz hananuye ibiciro inatanga ubwasisi ku bagura amashyiga ya gaz bwa mbere ndetse n'abayarangura kandi bagahabwa garanti y'umwaka wose kuko twizeye ubwiza n'ubuziranenge bwayo uguzi wacu kandi turamutwaza tukanamukorera installation ku buntu tambuka batagutanga imbabura yotsi ikoresheje gaze dore amakara aragenda acika wigurira ifu yotsi umugati udahumuramo imyotsi nujya kugura igikoresho kijyanye na gaze cyose shishoza urebe ikiriho brand ya Kigali Gaz ejo batagutuburira Kigali Gaz ni ku muhanda wa Poirot ariko wanegera abaduhagarariye ku Gihozo supermarket n'ahahoze rosti ya Mirongo telefone ni 0788 31 92 13 Bo ku bijyanye na Noheli mwe muzite ku mitako myiza yo mu nzu n'ibyo mu gikoni noneho njye muri kibyiye nzaba nkurikirana ibyo batumirwa ari bo la Reine de Neige la Famille Adams Dr Dolito abakinnyi bose ba foot ndetse n'ababyinnyi bose ba Tres Christmas Abo nuko rwose
Na byiza bihebuje nko kwizihiza Noheli wifitiye abonema ya Canal Plus. Noneho rero mureke twizihize Noheli idasanzwe twese turi hamwe twizihirwa na decoder HD ku 1,100 gusa. Ikindi kandi ukuguze abonema urahabwa iminsi 15 y'ubuntu ureba chaîne zose. Kumenya ibiciro cyangwa kugura abonema gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus. Uyu mwaka mureke ibyishimo tubigire intego, ariko kugira ngo nawe ibyishimo bigire mu ruhare, yes, dushyigikire ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 55 67 akadirishya wemeze. Ahasigaye ushyiremo inkunga yawe uko ubyifuza, ushyiremo umubare wawe w'ibanga. Ibyishimo tubigire intego. Madamu! Bino ni sawa, sawa! Hehe ni indwara z'ubuheri, imyate, bwa bwana bwarwaraga bushishikara ushime buhekenya amenyo butarana yamera. Hehe! Ye? Ubu mavana! Ni umutuzo ku muryango wacu. Mavana! Vuga uti mavana! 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 Aya mavuta yo kwisiga ya Movana ni meza ku muryango wose. Movana Baby Jelly iraboneka mu Rwanda hose kandi ku giciro udashobora gusanga ahandi. Aya mavuta ni meza pe, arinda uruhu indwara zose. Utegereje iki kugira ngo utahane Movana? Ibyishimo bitaye mu muryango wawe. Kubifuza kurangura mushobora guhamagara kuri 0788 58 82 22 cyangwa 0782 51 11 48. Suka tuka ya suka hafi yo kutusubiza kwisuka Airtel hakoboka nyiruya in sports. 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 Here at first on Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Feel it. Live it. Love it. Hamwe na Airtel misaha yacu ya mbere tuba turi kumwe 5-5 tubaha ikaze rero mu kiganiro cyacu. Ikiganiro tugiye kuba tugiwagezaho amakuru menshi agiye atandukanye. Ndababaha ikaze mwese mwamaze kugera muri stade yacu kuri YouTube ni TV One Rwanda. Ikiganiro cyitwa One Sport Show, nimo ndababona abitwa ba Trésor Bizimungu, abagabo bitwa ba Jean Baptiste uza bakiriho, abitwa ba Chris Gringo, Gringo kabisa, uyu nguyu yagitiranwa na Green P, abizwa umuraperi witwa Green, bamukunda kumwita El Gringo. Naho neza Regan. Ewan. Naho urakomeye? Ko numva hari mutuntu two. Siniyumva rwose nanjye ariko ndumva bitangiye kuza. Okay. Yari Gringo uramwemera? El Gringo. Mm. El Gringo turamwemera. Okay. Noneho El Gringo no muraperi ukomeye cyane. Ngiye kintu mukundira. Ni umwe mu bantu bandika ikinyarwanda. Urumva? Cyoroshye. Kandi kiryoshye noneho ngo ntago yandika ibintu biri hard nyine, hari abantu bashaka gukoresha amagambo akakaye aremereye cyane atari familiar n'abantu mu buryo busanzwe, ese agafata nk'ibintu by'ibintu
wenda byo mu bisigo bya kera ibintu byo mu ntambara za kera akaba ari byo agenda sana akabishyira mu ndirimbo ze Green paririmba ibintu bisanzwe amagambo sanswe umva sanswe gukoresha ariko akayohereza uburyo icyo bita itonde uburyo abareshya imigemo y'ayo magambo n'inganiye n'insubirajwi iryoheye amatwi ku buryo bumva ari amagambo yahenda asanzwe ariko itonde rya donc urabona ko rapu ni nk'umuvugo kuko wenda ushobora kuba ngo na bisaba ko imigemo bisaba ko ibyo bikabyeshya ibintu biza kugenda bikwamo ariko noneho akagenda nanagira umusozo we na Riderman ndabakunda cyane nk'uko basoza bafite insubirajwi iryoshye ku buryo uburyo yitsa n'uburyo atangira n'uburyo yitsa n'uburyo atangira n'uburyo yitsa ubumva biryoshye kandi ari amagambo yoroshye ukumva birakuryoheye cyane badodosi yes wumvise ko ari akana kubitamo ngo badukubitiraga mu gafuka tukayasuka hafi kudusubiza ku isuka urumva rwose muze ku gitirere muze ku murongo w'abanyarwanda hamwe na Airtel tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu aho kugira ngo uzajye wibwa aho kuzanyura aho kugira ngo uzajye ubaho uhangayikishijwe no gutanga amafaranga yawe ariko ibyo winjiza ugasanga birashinga mu kugura amayinite na interineti gana Airtel muri isanzure ubundi ukomeze unagerwe ni ugukanda akanyenyeri kabiri gatanu gatanu akanyenyeri rimwe urwego ugakurikiza amabwiriza ku mafaranga ijana baguha iminota mirongo ine ku mafaranga ijana mirongo itanu ku mafaranga magana abiri pakeji zitandukanye zigiye zihari bakaba kandi bakubwira ko ushobora no guhamagara iyindi mirongo hari igihe umuntu akubwira ngo guma ku giti ngo nibyo sawa wowe va ku giti nyine ku murongo none ushobora no guhamagara ku yindi mirongo ntabwo bamwita El Gringo Green P ni umuntu wadukoreye akaririmbo keza ka Airtel afatanyije na mukuru we The Ben tuba turi kumwe kandi na Canal Plus muri iki kiganiro Canal Plus bakaba bakubwira yuko nibikeneye kureba amashusho meza cyane ya HD icyo ni icya mbere high definition nubwo ngo ya mashusho ureba adacikagurika atazamo ibintu by'amashaza banza ugure decoder yayo hanyuma decoder ya Canal Plus iri ku mafaranga make cyane ibihumbi icumi by'amanyarwanda ni ukuvuga ngo niyo decoder iguhereza uburyo bwo kureba amashusho HD ihendutse kurusha izindi mu Rwanda bakongera ikintu kimeze gutya abonement zabo zahendutse cyane nk'ubu guhera ku mafaranga ibihumbi bitanu ushobora kubona abonement ushobora kuba wareberaho ibyo ukunda iwawe mu rugo kuzamuka kugera ku mafaranga ibihumbi mirongo itatu ni ukuvuga ngo bitewe na package ushaka ushobora kubona abonement bitanu icumi makumyabiri mirongo itatu amahitamo abara yawe umwihariko wundi Canal Plus idufitiye rero abantu bagomba kumenya usibye ibyo biciro biri hasi cyane byaba ibya dekoderi amabonuma yaba iyo ubwo buryo bw'amashusho meza cyane HD Canal Plus twanabamenyesha yuko hano mu gihugu cy'u Rwanda yanakoze agahigo kuko niho hagurishijwe ibijyanye n'ubu buryo bwo kureba nyine kuri ano mashusho ya HD donc tujya muri iyo fase yo kureba amashusho ya HD ni mu Rwanda byagurishijwe kurenza ahandi mu bihugu ngira ngo byo muri Afurika rero ngo abanyarwanda benshi barayikunze sinzi we rero usigaye icyo urimo hari mugenzi wacu ukunda kuvuga ngo inzu yawe niba idafite iherena ntabwo wayitatse iryo herena rero kugira ngo inzu yawe imere neza ni iriya antene ya Canal isa neza igaragara neza ifite amashusho meza ifite n'amashene meza kandi buri cyose ushaka kureba ugisangaho ibintu byo kujya gukomanga mu ngo z'abaturanyi ngo ugiye kureba matche za Champions League ubuza abantu kwifatira amafunguro uri mu gendo ubangama ntibikabe fata amafaranga make yawe ibihumbi icumi ubundi baguhe igisahane baguhe decoder baguhe cable ya metero cumi n'eshanu ni ibintu byose full package ukeneye kugira ngo Canal Plus yawe ibe installe kandi abantu rero bakunda kwegeza imipira reka nongereho ko Canal Plus iguha ishusho ryihuse uri kugeraho ako kanya HD ubyumve neza njya numva rimwe na rimwe rigane na rugimba n'abari kogeza match ukagira gutya ukumva igitego kigiye nk'uwariya mira aracyogeje undi ukazumva hirya hashize hafi umunota yiyamiye igitego ukibaza uyu muntu yari avuye nabo bave ku kwibaza yari avuye igitego cyagiyemo ahubwo bari kuvuga amateka y'igitsina undi arakiyamiye amashusho yihuta rero kuri Canal Plus niwo mwihariko wayo
by'umwihariko ku bakunzi bakurikirana imikino igiye itandukanye yaba shampiyona ya Espagne, yaba y'Ubwongereza, yaba imikino ya Champions League n'indi mikino itandukanye, hamwe na Gasogi United, hamwe na Movana, hamwe na Igihozo Supermarket, hamwe n'abandi bafatanya ibikorwa benshi tuba turi kumwe na Imperial Blue n'abandi benshi. Reka dutangire ikiganiro cyacu kuri uyu munsi. Ni ikiganiro tugiye guhera muri shampiyona y'icyiciro cya mbere mu gihugu cy'Ubwongereza, dukunda kuvuga ko ariyo shampiyona ikunzwe kurusha izindi. Niba ubihakana wenda waza dutera ibuye ubutaha, kuko uyu munsi ho rwose nkeka ko twumvikana kandi tunemeranya aribo benshi. Mu mpera z'iki cyumweru barakinaga, ariko imikino yabaye kuwa gatandatu twayigarutseho ku munsi w'ejo. Ntabwo turi buyitindeho. Ikipe ya Brighton Albion Hove yanganyije kimwe kimwe na Liverpool, ikipe ya Manchester City yagira bitanu ku busa Burnley, ikipe ya Everton itsindirwa mu rugo Goodison Park kimwe ku busa na Leeds, West Bromwich Albion itsinda kimwe ku busa Sheffield. Ariko ku munsi w'ejo habaye imikino itatu. Dodos ikipe ya Southampton yakinaga n'ikipe ya Manchester City kuri stade yayo, ku kibuga cyayo. Manchester United itangirira hasi, itangira ikubitwa byihuta, ariko iza kuva inyuma. El Matador yerekana ko igitego gishobora kukibona. Byari bisekeje cyane kubona ikipe ya Manchester United bayibanza ibitego bibiri, ukazajya ureba deplacement z'uwitwa Victor Lindelof ndetse n'uwitwa Maguire, ukavuga uti kuri aba bantu mu maso yabo babasha kubona naho umupira byibura waruturutse kugira ngo bakore timing yabo. Uribaza uti aba bantu ubu baranavuga na byibura, nta kibazo bafite, eske baranumvikana byibura, bavuga bagira aho bahurira bumvikana. Ukareba Wan-Bissaka, ukareba uruhande rw'ibumoso, ukavuga uti ibintu ni iki. Ariko ikintu cy'ingenzi ubu rw'ibumoso rwari umuhungu witwa Alex Teres, waje no kugira ikibazo akavunika bakaza kumusimbuza. Ariko noneho ikintu cyantangaje cyane ni uburyo mperutse kubona harashize igihe kinini cyane ntabona muri Manchester United umukinnyi winjira mu kibuga agahindura imiterere ikina kwita fiziyonomi ya match mu mwanya muto cyane, kandi akabikora hafi 80% ari uruhare rwe. Uwo mukinnyi agatuma n'abakurikirana umukino cyangwa se n'abakunzi b'ikipe ya Manchester United batangira kwibaza ku bushobozi n'imitekerereze by'umutoza. Uni Ole Gunnar Solskjaer nomeza kuri Edinson Cavani. Ubwo uravuga uti abantu bamaze kubona impact Edinson El Matador Cavani agize kuri match. Abantu batangira kundi ni gute Mason Greenwood abantu abantu bagatangira kwibaza ku bushobozi bw'umutoza. Aho muraza kunyemerera bagatangira n'use nuvugira Ole. Mu mizo ya mbere akiza umuntu yitwa Cavani. Ubwe igitangazamakuru Daily Mail cyabishyize hanze ngo yibwire Ole ati reba nari maze igenda kuri imyitozo, ntabwo nari niyumva neza mu bijyanye na fitness kandi no shampiyona isaba imbaraga. Aramwira ati njyewe ntuze kunegereza umusaruro udasanzwe, niyo mpamvu mu minsi ya mbere yamaga iminota mike cyane. Noneho nyuma y'uko abakinnyi bagiye mu ma international break na Cavani yari yagiye iwabo muri iri match yakinnye muri iri yaragiye atera utumace muri iri gwe aragaruka arazamuka arongera se n'uzamuye ko ari tumemo gakeya, binahurirana n'uko Manny Martial atarahari atarameze neza, biba ngombwa ko aza kumuhereza igice cya kabiri. Navuga ko iriya performance wenda yaba intangirira, ahubwo wenda yo gutangira gushidikanya kuri Ole mu gihe kiri imbere atakongera kumuha umwanya. Aho ngaho twatangira kugira ikibazo, kuko byibura yashyizeho nk'ibuye ry'ifatizo wahera uvuga ati umukinnyi ameze neza. Ariko mu minsi ya mbere abantu bari batangiye kwibaza bati uno musaza Manny yamuguriye iki, kuko bamukubitaga iminota ntagire ikintu akora, kuko agatego yatsinze kuri Everton ingabo ni bamuhaye pase gusa yo kusunikiramo, ntibavuga ngo hari impact yagaragaye. Ariko ibitego bitatu urebye assist yatsinze n'ibitego bibiri nahemeranya na Dodos ko yatangiye kugaragaza noneho ko ahari ya fitness yaje, ubuhanga bwe buri kugaragara, cyaba ari igihe cyiza cyo gutangira kumukoresha. Aha rero aho niko yibuka ngabo navuze nti at least reka wenda ndeke kwambara marinette y'ibitego bitatu yagize mu ruhare, harimo ibiri yatsinze. Ndavuga nti reka ndebe basi impact ye mu gukotsa igitutu kuba defenseur b'ikipe ya Southampton, kuko match nagerageje kuyikurikira pe yose. Ndavuga nti reka mbaze ndebe byibura Edinson Cavani niba ya fitness zambaraga rigani yavugaga niba koko zaraje, nagerageje kureba mbona nabyo byaraje. Ariko nanone n'urumashini impamya ko wenda byaje ijana ku ijana, ariko hanageze uyu musore Edinson Cavani niho kuri 85% arabura gato, none hajye kuri high level rwagwe rwo kuvuga ngo ni ngiye uyoboye ubusatirizi bwa Manchester United. Gusa sinzi icyo tutazi ni uko umutoza Ole Gunnar Solskjaer abitekereza bigendanye na none
n'imyaka Edinson Cavani afite n'imbaraga champion y'Ubwongereza isaba uzukuntu ngiye mbona byamera do ushobora kubibalance ukareba ukavuga uti Cavani nukoresheje cyane sinamuvunisha bikarangira y'umunane cyangwa se nkomeze mujere ukwari kugira ngo azabashe gutanga Cavani namukoresha nka Thiago Silva Thiago Silva harukuntu Lampard amaze kumumenya Lampard iyo etso iyo ya Thiago Silva akinye match 3 afata nka match ya kana kamwihurira agahita azana nka Rudiger cyangwa Christensen agakina na Katsuma Katsuma match zose wabari akamugenda akamuruhura akamubwira ati bakinye minota 270 reka tukuruhure match imwe ubanze ureke pere w'umukinyi ukuze ubanze uruhuke tuzongere dutangire indi phase y'izindi match nk'eshatu Cavani ni ukumukoresha mu buryo navuga bw'ibyiciro kumenya ngo match phase tugezeho ni match zingana zite zifite uburemere mungana iki tuzazikinirahe Cavani akaba ari ready nka match ya Paris Saint-Germain ejo bundi Martial abaye yagarutse ni Cavani ni Martial ni Rashford imbere nta byaba uko bigomba kumera Cavani agomba gukina nk'iyo match ya Paris Saint-Germain nta kimwe n'izi match kare ya Southampton yeko Thiago Silva sinari majye muri za 37 ubu ngo eh araruta Cavani Cavani ni ntabwo ngo ngo ni umwana ashya ngo ni muto 33 nyine we bamureka kine Nibamureka kine ariko kubera yuko bagomba no gutekereza ku bintu byo kuvuga ngo tugomba no kuzajya tumenya ubuse urumva ariko nshobora gukoresha umukinnyi uri ya myaka Premier League isaba imbaraga abantu batayiciyemo kumuha amacha 38 zose atse ko Cavani ariko ari ukuntu akina wa mugani ibiti ashatse yanakina Cavani ari ukuntu akina abantu abona umukozi ariko agira ukuntu azi kwirezerva muri match Ntabwo umuntu wabrika nk'abaka muri Afrika ngo abajareje abantu ntabwo akora ibimuvuma byo ahubwo izo nya akora azikora ngiye gikera azikora ni imbaraga ubona ko yakwatakanye imbaraga muri izo muvuma nyeya Edson Cavani ikijyanye n'umusatirizi ndabona ashobora kuza gutsubiza Martial ku ruhande Martial agafata uruhande na Rashford Cavani akajya kuri point ariko icyo tudashidikanyaho ikijyanye na management y'abakinnyi muri Man U ni ikintu Ole agomba kwitaho cyane kuko ubu ngo bagize akandi kantu mu bitekerezo tutari twiteguye ko kwibaza ngo Martial ndamukura kuri point kuko Martial yari yaramusabye gukina point anatsinda ibitego bigera muri 12 ngaye na 7 ngira ngo bivuga ngo kongera kumuhindurira umwanya ntiwizeye neza yuko abyakira neza ntunizeye neza yuko umwanya ari buze kukina nk'uko yageragezaga point kandi kintu ubwo harundi mukino ngiye kuri bench muri Manio Greenwood ugomba guhita ajya kuri bench. Ahubwo numva ko nabwo birasaba umutoza kumenya ko nagenda ariko ubwo muri ko kubakoresha rero niho Cavani yari match zimwe azajya muri azajya siba eh zinda ka drop ibyo rero igihe kugira ngo abantu nayo turetse wenda no kureba ubushobozi bwa bw'umukinyi nkuri ya Cavani ufite imyaka 33 tubaze turebe kwanza na n'imikino ku ipanze muri iki gihe ku isi yose bari gukina imikino byinshi mu gihe gito kandi akenshi na kenshi ugasanga ni imikino ikomeye hari igihe ushobora kugira gutya ukavuga ngo Edinson Cavani ni umukozi ushobora kujira imbaraga ze mu mikino myinshi ikurikirana ugasanga rimwe na rimwe uramwisha umusubije inyuma kuri za mbaraga wenda yari yatangiye kuzamura ni nayo mpamvu rero nkuko rigana bivuze kuvuga ngo wenda wamukinisha nibyo wamukinisha ariko umukinishije cyane cyane attention hari iyo bitakwepuiza imbaraga z'umukinnyi ko overstretch attention ari wava na madeshi biki kuko avunitse aramutse avunitse kugaruka byagora mu gihe cyo kubanza gukira mu kinyi mukuru n'iyo yari itume ku mukinyi mukuru yabigoye iriya ntabwo ari n'uzi ibintu byahise biba none nyuma y'umukino mukino bamaze gutsinda ibitego bitatu hari umukapo we w'inshuti ye wahise mu postinga amushimira nyiramo wa felicitation kuri Instagram ngo yitwa Pablo Fer urumva yabubwiye bya bintu bya Tekiero ngo asi Tekiero e Matador bya bintu byiwabo ndagukunda noneho ahita asubiza ngo gracias negrito iyo negrito ivuga niga nyine bya birabura hayi satangira intambara kuvuga ngo yazanye ngo ibintu byironda ruhu muri Premier League so idini umunsi mu gitondo yazindukiye kuri Talk Sport avuga ko kumutumira zaba n'umunyamakuru avuga cyane cyatwe yazindukiye kuri Talk Sport avuga ati El Matador aze gucunga neza ayavuga ati ikintu bita Instagram iyo umuntu agiye gupostinga abanza gusubiramo ikintu agiye gupostinga inshuro 10 ati byanze bikunze agiye gukora iyi post azi bishobora kuzamukurikira nyuma yayo abisiko ashobora kuzakurikirana aravuga ati rero nizere ko atari idiot choice ati atari icyemezo yafashe cy'ubugoryi cy'ubushenzi
ariko niba ari umuntu we baziranye ikigaragacyo ni umujama we akaba ari umujama we ampresi kujya gusubiza umuntu no kuba umuzi sibyo ampresi kuri abatari ya ripostinze yafashe iyo post mu tipe yari yamupostinze na wayishyira none niba yikoreye posti ni umuntu we bwite none ukabombo none se natwe abirabura reka tureke gukabya icyo kintu cyo gukabya kugaragaza ko twahohote okay ariyo campaign ya nta racism dushaka mu mpira none mu for racism ntago hari icyo kintu nyine cya black lives matter kirahari kikwanga natwe ubuzima bwacu ni nk'ubw'abandi ni tu renganwe ngo tuhorwe uko twadusa cyangwa iki ariko twe kubi profita kuki twumva ko n'umuntu wacu w'inshuti yacu utuvuze ariko atagamije inabi ibyumba yuko mbese abanyamerika n'ibitana n'igaze hagati yabo ari abirabura ahubwo reka tubyakire iyo umwirabura yise undi mwirabura muri amerika ngo you are my nigga ntacyo bitwaye ariko umuzungu yavuze ngo you are my nigga ikibazo oya ni nk'uko nk'ubu ngenda bigana ushobora gusanga ariho utuntu tw'udututsi dutukana hanze ya mikoro tukumva ntaribi ariko ku gatutsi wa gatuka undi muntu ntambara korona rero niba uyu mutipe niba ari pabulo niba ariko yitwa atabigizeho ikibazo kidumva ntawe ukwiye kugira ikibazo ngibyo ibya Manchester United mu gihe imikino yabaye nyuma yaho Chelsea inganya ubusa ku busa na Tottenham mu kintu tutari buvugeho byinshi binyine bijyanye n'uko nta n'ibitego ni zeru hubu cyokora nyemera ngo utuntu dukeya nka tubiri umuntu witwa Tammy Abraham ejo ntabwo yitwaye neza ajya ahushahusha umuntu witwa Olivier Giroud baje kumuha akadoho y'igitego nawe ku ikosa ryayikozwe n'umwana witwa Rodon nawe arahusha Tottenham nayo yahushije ku mpande zose bagiye bahusha ariko hari ikintu ngiye nashimye kuri Tottenham nicyo nabonye muri uno mukino Chelsea yari ifite ikipe yayo yose ikipe yose Tottenham ifite ikibazo gikomeye muri defense gukoresha umwana udafite imyaka 20 twa Rodon bakuye muri Swansea mu cyiciro cya kabiri nuko muri defense nta zindi solution bari bafite bari away bari hanze ku ikipe iri muri forme nka Chelsea iscoring ibitego byinshi muri iki gihe kuba Tottenham Mourinho yafunguye akanyuzamo akayatakamo nayo yega ikamwataka ariko akamakinga ashobora ko itamutsinze bakanganya ku kibuga cya Chelsea nyuma yo kuzitura Man City bibiri ku busa njye byamamba utumwa wakomeye n'ikipe ya Tottenham Mourinho yatangiye kwimasteringa tuze gutekereza Tottenham nk'ikipe yo kubaho abantu nibaze kwishyira kure hari abantu bapanga Big Four ukumva Tottenham bayibagiwe Tottenham ni ikipe iri muri Big Four kugeza kuri ubu ku bwanjye yewe Man ishatse yakora cyane kuko senario sinyibara njye ubundi kubara ikipe Liverpool Man City Chelsea nk'ikipe zirimo ariko Tottenham na Man yo bazahatana Tottenham ntabwo ndi kwishyira kuri cyo no kugira ngo ugiye Tottenham cyo kwishyira imbere ariko se ko muvuga gucyo kubera umutoza ugira ngo n'umukino se niba bafite ikipe bafite abakinnyi noneho reka nkubaze liga ntabwo wabonye uburyo bwiza uwitwa Giovanni Rossellis yabonye gucya imbere y'izamu umupira inyuma y'izamu bw'amafuti cyari bisekeje cyane ariko umukino w'ubusa ku busa nta byinshi byo kuvuga ariko nanone nagira ngo nanjye mbwire abantu mwite ku ikipe ya Tottenham na Jose Mourinho muyite ndabizi nta bantu benshi bayitekereza ariko niba yisuzuma Tottenham iyoboye urutonde iyo kipe muyiteho mu buryo bwose bushoboka kuko ishobora kuzabatungura no ku gikombe hari akamena mana gashobora kuzacika ifite fast revenue ariko ifite solution nyinshi kuri benshi ku buryo n'ubundi ndabireba nkabona nibigera muri cya gice mu kwa mbere hari knockout za Europa League uri gukina kwa kane ku cyumweru ufite match ikomeye kwa kabiri muri icyo cyumweru kwa kane muri icyo cyumweru ikindi gikurikiye ufite indi match hari igenda natangira kugira imvune z'amayere makomakomeye bishobora kuzamugoramo burya ahantu afite abakinnyi benshi ni muri wingi ze afite ibisubizo yewe n'abadefanseri bo ku mpande buriya agiye agira abakinnyi babiri beza kuri buri mwanya kuri kabiri gatatu Mado Hati na Aurier ugasanga Bale araho Lucas Moura araho Lamela araho hari Bergwijn hari ba Wendesa nta kibazo afite mu bakinnyi b'imana ariko urebye mediane na solution muri central defense ziri limite cyane nabireba rero se ntibarimo oya mediane burya Hojbjerg Sissoko ibaze nka Hojbjerg tekereza yavunitse Sissoko ni Hojbjerg Sissoko
na Roserso na Delaire batanu ari se Delaire batanu muri bari batatu bagomba cyane Delaire nibyo rero ndeba ngabona wenda ashaka kuzagira ku kantu ko kutagira squad nini ya Man City ni ya Liverpool zikamurusha ubunini bwa squad ko yibaze fatiri ya Tottenham igize muri nizo Liverpool yagize ese yarushyaho ntabwo yatena abwizo ko ntabwo yatena Liverpool yaruze muri ibi bibi Tottenham nako kantu mbona ko imbogamizi ifite ariko izaba imbogamizi zitabazo big four ndabona ari ekipe zapambana okay ngibyo aho mutuvuga izo ngizo ziteguye gupambana hari indi yo ikomeje kugenda icuncumuka uko umunsi utashye igeze ku mwanya wa 14 yitwa Arsenal ku mugoroba wo ku munsi wejo yakinaga n'ikipe yitwa Wolverhampton Wanderers ku kibuga cyayo Emirates maze Arsenal ibanza inakubitwa rwose igitego cya Pedro Neto ku munota 27 Gabriel Magalhaes arishyura maze ku munota 42 na mbere yuko igice cya mbere kirangira Daniel Podence atatsindira ikipe ya Wolves igitego cya kabiri bibabiri kuri kimwe igice cya kabiri cyose baragikina baburi gitego neza burundu Arsenal ni n'umukino habayemo impanuka cyo bita concussion maze uwitwa Raul Jimenez atakaza ubwenge nyuma yo kugongana na David Luiz nawe akiri iminota myinshi arimo ava amaraso bigaragara nabonye muri icyo kiganiro cya Talk Sport Dini nawe yabirwanyije ahubwo ati niwe mukinnyi arimo ava bigaragara abakwiriye kujyanwa ku ruhande tugomba kuganira ku buzima bw'umuntu n'urupfu n'ubuzima kurusha uko twaganira ku mano 3 yahoze ati Real Arsenal nayo yakabaye itekereza kuri bene kuko yamukinishije hafi iminota igera kuri 35 afite icyo kibazo yarumva akina igice cya mbere cyose kandi accident nko ku munota nka 5 niba nibuka neza ahubwo yakinye iminota 40 koko mu gihe y'icumi afite ari kuva amaraso ubona muri cyagikwa uko amaraso ahari ntago byari byiza n'ubwo ari n'ikintu wamuga n'abantu bakunze icyo kora Arsenal si cyo kwishimira ariko ikipe yagize ikibazo kuko Wolves nubwo yaje gutsinda Arsenal deplacement kuri cyo barakina na Liverpool ntekereza kuri ya mwana yitwa Fabio Silva simbuye nubwo yagerageje kwitwara neza ariko gutakaza numu Portugal babasimburana umu Portugal uriya numu Mexique ariko ubundi uriya Raul Jimenez ariko kunina ikipe yubakitse ubundi ya Wolves yafashe niye bashinwa ubundi nibo bayiguza bari abantu babize ariko niye bashinwa bamaze kuyigura bayereza Nuno Espirito Santo ahita azana we n'abanya Portugal kumufasha muri staff arangije abapropose ikintu cyiza arambwira ati kipe aho kugira ngo mujye kubaka ibintu ngo bya scouting system ngo zikomeye ngo zikore ibiki hano hari umuntu we usanzwe akora ako kazi usanzwe afite na office ikomeye cyane ibimufashamo n'abantu bamufasha kudetekta amatara witwa York Mendes ni umu aje ukomeye uri muri babiri ba mbere ku isi aho kugira ngo twe duhayeringa abantu benshi cyane reka twe tumukubite ikiraka we azajya tugurisha amatara atushakire tara azitugurisha ariko ubwo ngubwo abashinwa nk'abantu batazi umupira hari ukuntu yarashakiye mwene wabo akazi uti gute abakliyarenshi bari muri iriya kipe na ba Jorge Mendes kandi bakinnyi benshi na ba Portugal bivuga ngo nk'abantu babiri bahuje igihugu Jorge Mendes na Nuno Espirito Santo Nuno Espirito Santo ni umukiriya wa Jorge Mendes aba ba Semedo aba ba Mutinho aba bakinnyi ba Fabio da Silva ba Ruben Neves abakinnyi agera nko mu munani hari na ba Portugal kandi na bakiriya ba Jorge Mendes n'umutoza ubwe n'umukiriya wa Jorge Mendes nuba manari ka byarakuze byageze ku rwego rw'uko na Jesus away yabo basigaye barakubisa amabara ya Portugal uramutuku yijimye kuri mana kanuka icyatsi wenda ibyo bishapa yabaye coincidence ariko ikintu gihari hari ukuntu icyo kintu kiri kuza mu mpira cyo gufata umu aja akumuja nk'uwa ekipe akajya kunerebera ba Arsenal iramufite nawe uriya wabanya Brazil nawe ubaze ni abakinnyi b'abanya Brazil ukomoka muri Iran ni inshuti yawe cyane rero ngo ni ukuntu ni modeli kuza ama ekipe yo kugira umuntu wanyu ubazanira abakinnyi mwaba muzi ngo umukinnyi ni uwa kanaka mukaba muzi ko mufite access kuri uwo mukinnyi hariya banze barimo babikora mu rwego rwo kugabanya amadepense kuko aba bakozi bashinzwe scouting mu bihugu bitandukanye baba bahembwa buri kwezi abari abakozi bahora iyo ufashe rero itagatanga isoko kariha kampani runaka ikagiye guha abakinnyi ikagiye kukurikirana yumvikana n'umutoza bahuje filosofi biro ibyo ngibyo ntari iyo ni Premier League ya soje ariko Arsenal nago tumye twica cambo aho ngabo waduha amasegonda make Arsenal kwica cambo aho mushatsi mwa kuko
Nibino kipe nyuma yo gutsinda mani Arsenal yakinye na Aston Villa irayitsinda Aston Villa itsinda Arsenal bitatu ikena na Leeds ibona red card inganya ubusa kusa none dace indi mace bace Leeds none none kimye indi mace iratsinzwe nabwo itsinzwe birikimwe muri mace eshatu ruhoka ku makipe mato Arsenal ibonye inota rimwe ku manota 9 birasigije nje naje gukuramo iki kintu tunogeze no mace njye ahogeje nibyo nabwiraga rugimbana naje kureba 11 babanjemo aka kantu kumve nihuta cyane umuzamu wa Arsenal ni umuzamu wa gatatu w'Ubudage Si uwa mbere si n'uwa kabiri Berlin muri National nta kibanza mu Espagne hari n'ijya kubanzamo ejo bundi ahamagarwa muri iyi ntuza breaking news yaramaze imyaka 3 adahamagarwa nabwo ahamagaye kubera imvune ya Cavallari byibuke dodo Cavallari yaramaze imyaka 3 navunitse nuza kureba umusore akinaga kandi tini n'uhamagarwa yabo nawe ni mu gihugu kiraho giciritse kitari mu 30 bya mbere mu mugi ariye kose central defense abanje mu Ruiz Brazil ni kimuhamagara Madrid Brazil ni muhamagara umusore yitwa Bukayo Saka akinaga ngo muri baka we niwe musore uri ya forme kandi ubwongereza wahamagara buri no kumukoresha muri ino minsi waza kureba undi musore akinaga kurundi ruhande nko muri baka ne Hector Bellerin tukamuvuze waza mu hagati sasa ubwo ni Granit Xhaka na Ceballos Granit Xhaka arahamagara biwa ariko ubusuwisi nabwo ni ikipe ariko ni ubusuwisi wenda buza 15 bya mbere wenda dupfe ku kadiriye Ceballos wabo ntari guhamagarwa nuje imbere umukinnyi we yari muri Brazil ntari guhamagarwa muri ino minsi Aubameyang ni umukinnyi wakagenewe ntari muri forme undi mukinnyi budusize ninde nabo ngabo iyi kipe ya Arsenal wirok ari muri under 21 y'ubwongereza nta namagarwa mu kipe nkuru ba mount bangana ntiyanatekereza gukina ahantu bakina bench iri abakinnyi banket ya under 21 y'ubwongereza Les Nelson ubwongereza nibo muhamagara donc Arsenal ekipe ifite sinzi niba mutayumva n'abakinnyi classe nka se kandi basanzwe baciriritse si ba bantu kuri elite level bo muri bya bihugu bikomeye ngenderwa mu bihugu byabo b'abahanga wakwitega yuko ari amazina ahambaye nuza gukoreta ibyo ugeranye n'andi makipe ari muri big four aya ngaya akomeye urasanga afite abakinnyi bo mu bihugu bikomeye kandi b'abahanga kandi babanza mu bihugu byabo icumi bya mbere mu mupira rero ikintu turimo turasaba Arteta abakunzi ba Arsenal nimo kubwira umuntu ngo twebwe abandi barimo baravomesha wenda ijerekani ariko ivomesha ijage kandi mwuzurize rimwe iriya sterine ingunguru yuzure ijage kandi wuzurize rimwe sterine ni ukuvuga ngo ni ibintu bigoye cyane arimo arakoresha abantu bafite limite bafite ahantu ubushobozi bwabo buva n'aho bugera kuko n'abapima kuri standard mpuzamahanga n'abakinnyi basanzwe baciriritse niba uza kureba rero kumusaba ngo aze muri big four ni ukumugondoza njye mu magambo make navuga nti Arsenal abafana bayo ibintu bya big four n'ababeshya batangira babyibagirwa bafite kipe isanzwe iciriritse icyo bita ubwiza bw'abakinnyi ni abakinnyi baciriritse pe okay Arsenal ubwo musubiza amerwe mwisaho bigani urubanza naruciye mushyire baro hasi nta kindi cyakorwa reka tuve aho ngaho dukate gatoya mu yandi mashampiyona mbabwireze irita ku maekipe mukunda akomeye mbere ko mitanca mu bijyanye n'iki mu bijyanye n'amakuru muri Afrika na za resulta naho zaho Real karabaye Real Madrid yaratsinzwe mu rugo ikipe FC Barcelone yo yaratsinze 4 itsinda Osasuna harimo igitego cya Messi n'igitego cyiza cyane cya Griezmann shot rya kure Messi yise muri celebration yise yambara jezi y'agakipe ka Maradona kiwabo mu rugo ngo na Messi yigeze kugakinira kiri muto cyane ni mu rwego rwo kuzirikana ubutwari bw'iyo ntwari ya Argentine mu gihe cyo mu gihugu cy'Ubutaliyani naho bakinaga mu mpera z'icyumweru ikipe ya AC Milan ikomeje kwanga gukora amakosa international yatsinze Sassuolo 3 ku busa AC Milan itsinda 2 ku busa Fiorentina mu gihe ikipe ya Napoli yanyagiye Roma 4 yambaye jezi za Argentine bafashe Napoli ukunisanzwe yambara ubona imyenda y'ubururu n'amakabutura y'umukara bashyiraho ikabutura y'umukara none bahita babikora imirongo ya arbitreste nk'uko ubibona Argentine yambara mu rwego rwo gupenga cyangwa se kuzirikana Armando Maradona ikipe ya Juve byagenze gute yanganyije kimwe na Benevento Juve nayo byaranze muri ino minsi iri mu mazi iri ku mwanya wa 4 irushanwa amanota 5 na AC Milan ejo wundi muri Champions League international ku mwanya wa 2
Ariko ese Milan ikoje ni isigara ese Milan ifite 23 Inter yikurikije ifite 18 nuko uvuga ngo harimo difference y'amanota 5 ikipe ya Juve iri ku mwanya wa 4 irarushwa 6 ni ya mbere ndi kureba Zlatan ahesheje igikombe Milan naye myaka ingahe ejo bundi yaravuze ngo iyo nangirana na AC Milan sezo twari gutwara champion abantu barabiseka ariko nubwo yakonda nayo yarabivuze ejo nyereture aravuga ati ibi bintu AC Milan igezeho byo kubona gatike ka Europa ati nuko naje ati yo nangirana nabo nari bahesha scudetto gusa ikintu gihari AC Milan wenda ishobora kuzagera ka kabazo na hereyo kuri Tottenham kuko kuzagera wenda imikino ikaba myinshi squad yabo igacika intege kuko ni bafite bafite equipe nabikomeye ibanza ariko abasimbura batari kuri bya nkibazani bazakomeza abaputsa nako na Zlatan tuvune dutangiye kugenda tuza muri no minsi niko kabazo bafite ariko barafite equipe nziza kuva nyuma yari start ya covid nka ziriya match 8 ziheruka bitwaraga neza cyane gusa Juve nubwo twavugaga ngo Pirlo ngo iki Pirlo nawe Juve yamunaniye kwimenya yamunaniye kwimenya gute Juve ikintu nge nyinenga Juve ifite abakinnyi abahanga ku giti cyabo babahanga ariko nyobera gukuri tagira umukino mwiza uryo gukora ikipe nyina ko nakazi kumutoza kaba chance ikintu umukino mubi ukibaze si ikipe aba bakinnyi Juve ibaze reba abawingi bifite Juve ne ikipe ifite Bernardo Shift ba Kruzevski ifite umuntu nka ba Dybala ifite abakinnyi muri Mediane baba technicien nka ba Rabiot no Mediate ariko kino umupira ku kirenge ifite abakinnyi nka ba Ramsey ifite Cristiano mwabana ifite ba Ronaldo ba scoring ba Morata ariko kibaze kuki Juve itsinda dutego twa Benevento gutakaza kuri za Benevento burya Juve twakabaye twagize imyaka myaka tuyifata nk'ikipe yakabaye ihangana ku rwego rw'umugabane ejo bundi yatsinda agakipe ka Ferencvaros ku munota wa nyuma muri Champions League nuga ngo ni ikipe iri gutsinda biyigoye irasufura irakina nabi ikipe uyu mwaka bizayigora ngibyo rero reka mu kanya gato tugaruke inyuma yo kwamamaza twinjiye mu makuru yo muri Afrika no mu Rwanda akwiyose kubona ikizamini kigiye gutangira mu minota 30 umura yewe dore turagize oya mbere yo kwinjira mu banze muza hano turebe ko muri kuri liste y'abantu bishyuye amafaranga y'ishuri nge na Angelique iradukunda injira warishyuye wowe ngenje nihuta buri mwanya wo guca kuri banki ariko wakoresha urubuto pay ukishyura ukoresheje telefone yawe akakanya ubu byoroshye urubuto pay ni uburyo ushobora kwishyura amafaranga y'ishuri aho waba uri hose igihe icyo ari cyo cyose ukoresheje telefone yawe kanda gahita agera ku ikonishu kanda akanyenyeri 7 akanyenyeri 1 ubundi ukurikize amabwiriza wishyura ukoresheje kode y'umunyeshuri itangwa n'ikigo kwishyura n'urubuto pay nako kanya ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 14 36 36 Insubera mbega umwana unezerewe nukura araseka ukabona arishimye nibyo koko imvano y'ibyishimo ku mwana ni pamperisi ya Everplus Everplus ni pamperisi ikoranye ubuhanga bugezweho itinda kuzura ntitwike umwana amayasha kandi iri ku giciro cyiza iri mu bigero bitandukanye guhera ku mwana ukivuka kugeza ku mwana ufite ibiro 18 pamperisi ya Everplus iraboneka mu Rwanda hose kandi ku giciro cyiza mubyeyi bungabunga amagara y'umwana wawe umwambika pamperisi itazamutwika amayasha ya Everplus muyizanirwa na T&T Trading ku bindi bisobanuro hamagara 0785 55 98 11 Bon, kubijyanye na Noheli, mwe muzite ku mitako myiza yo mu nzu n'ibyo mu gikoni. None nge muri icyo gihe nzaba nkurikirana ibyo batumirwa ari bo la Reine des Neiges, la Famille Adams, Dogite Dolito, abakinnyi bose ba foot ndetse n'ababyinnyi bose ba Tres Christmas. Ah bon? Nuko rwose. Na byiza bihebuje nko kwiziza Noheli wifitiye abonnement ya Canal Plus. Noneho rero mureke twizize Noheli idasanzwe twese turi hamwe twizihirwa na decoder HD ku 10,000 gusa. Ikindi kandi ukuguza abonnement urahabwa iminsi 15 y'ubuntu ureba chaîne zose. Kumenya ibiciro cyangwa kugura abonnement gena umucuruzi wemewe wa Canal Plus. Yeah.
nshuti yawe nako yo witi nshuti yawe imwe hori gushabuzamaye irya natukeye wahawe rubanda bacanye ku maso bakusiga nta mahitamo wimera nkugenda mu mwijima wicuza wigaya fatiye imano Airtel kukubita freedom ibyiza byo ni seri kuri season tuvuga nta gihunga pa katondo nunabishaka undeba nkureba badukubitiraga mu gafuka badusukasuka tukayasuka hasi yo kudusubiza ku isuka Airtel hakoboka nyiruyeti dore umurongo ku giti Happens in sports. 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 Hear it first on Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Feel it. Muve ku giti muze ku murongo w'abanyarwanda ni Airtel abasaga ibihumbi bita abasaga miliyoni 5 z'abafite itumanaho bafite SIM card bakoresha Airtel ubwo ni umurongo wacu twese ukomeze mu gukoresha ariko nanone mbibutsa ko twa turi kwena Canal Plus ni decoder nziza zigufasha kureba imikino yo ku mugabane wa Afrika by'umwihariko CAF Confederations Cup na CAF Champions League abantu bahora barira Ngunu nisengo turabigenza gute ngunu nisengo usanga amateleviziyo y'ibihugu muri akakare muri Afrika abenshi baba berekanye imikino y'amakipe yabo kandi ayo mateleviziyo y'ibihugu asaga 60 ari kuri Canal Plus kandi iri no kuri bouquet y'amafaranga make yitwa ikaze igura amafaranga ibihumbi 5 reka tuve ahonga tuve ku mugabane w'Uburayi twinjire ku mugabane wa Afrika turaza gufata umwanya uhagije wo kuganira kuri APR na Gor Mahia turaza gufata umwanya uhagije wo kuganira kuri AS Kigali na Orapa United ariko reka tubabwire uburyo imikino yindi yagiye igenda Ikipe ya APR Football Club yo mu Rwanda yatsinze ibitego 2 kuri 1 Gor Mahia umukino wo kwishyura ukaba uteganyijwe ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12 ukaba uzabera I Nairobi Forest Rangers yo mu gihugu cya Zambia yanganyije ubusa ku busa n'ikipe yitwa Benguidi yo mu gihugu cya Gabon umukino utaha uzaba ku itariki 5 nyine mu mpera z'icyumweru gitaha Vipers mu rugo yatsinzwe na Al Hilal Omdurman igitego 1 ku busa umukino utaha uzaba ku itariki 6 z'uku kwezi mu gihe umukino wa Galaxy yo muri Botswana ikipe ya Zimanju yo muri Madagascar warangira ibitego 4 byose ku busa hakaba umukino wa Costa del Sol yo muri Mozambique yakinaga na Platinum Maputo mu rugo kwa Costa del Sol yaratsindiwe na Platinum yo muri Zimbabwe umukino wa utaha uzaba ku itariki 5 iyo bita Buffaloes yanganyije igitego 1 kuri 1 niyo muri Benin yanganyirije mu rugo n'ikipe yitwa MC Alger yo muri Algeria ni nako kandi murandege mu gihugu cya Zanzibar mu rugo hariya ku kirwa bita ikirwa cy'ubuzima batsinzwe ibitego 5 byose ku busa na Club Sportif de Sfax ubwo bazajya kwishyura Irades ahanga nibagiro nta kindi Mekele ntabwo yakinye na Aleri Bengazi kubera ikibazo cy'intambara kiri mu mugi wabo hariya muri ntara ya Tigray mu majyaruguru ya Ethiopia hakaba Young Buffaloes yanganyije ubusa ku busa na Le Messager Dongozi uyu mukino wabereye mu gihugu cya Eswatini Le message izakinira iwabo bivuga ko ishaka kubifita amahirwe bazakomeza ingozi byo barabahitana ubwo bazakinira ingozi cyangwa se bagakinira ibujumbura stade intwari niyo yemewe ubwo intwari rero ubwo bazakinira ibujumbura ariko ubundi bakinye nkari ingozi kuko ingozi niyo wabo faga synthetique kabo babahitana ariko harya hari match hari match international bagiye bahakirira se oya bakinira kuri press bakinira kuri stade intwari Arumva Kaizer Chiefs yatsinze 1 ku busa iyo bita PWD yo muri Cameroon Kaizer Chiefs niyo muri Afrika y'Epfo mu kino wo kwishyura ukabuza ku itariki enye AS Bantu yo muri Lesotho yatsindiwe mu rugo 1 ku busa na Nkana Football Club yo muri Zambia mu gihe Otohodo yo muri Congo Brazzaville yanganyije 1 kuri 1 n'ikipe ya Al Merrikh yo mu gihugu cya Sudani mu kino wo kwishyura uzabera Khartoum mu gihe iyo bita Akonangwi yo yatsindiwe mu rugo n'ikipe ya Petro Atletico de Luanda igitego 1 ku busa Gazelle umukino wayo na CIAF muri Somalia ntabwo wabaye ikipe ya CIAF ntabwo yitabiriye amarushanwa ya CAF Champions League kubera nyine ibibazo by'intambara mu buryo butunguranye Ligue 1 Plateau United yo muri Nigeria itsindwa na Simba mu rugo
Simba Sports Club igitego cya Chota Chama mu ntangiriro z'igice cya kabiri ku notafi ya 53 baza gusoza batsinze kimwe ku busa icyambere Nigeria twari twimenyereye nka champion yego muri bibihe yasubiye inyuma kuko abantu bataza kubyibeshya cyangwa batekereza bya bihe bya nyimba za 2005-2006 haciyemo igihe kinini guhera nko muri za 2010 tusaba n'ikipe yo muri Nigeria ishobora kwigaragaza bihambaye ku mugabane wa Afurika. Ok, nyimba ejo bundi twarebonye ikena na Rayo mu matsinda yanazi nitwara neza iragerageza yageze muri kimwe cya kabiri cya Confederation ivamo ariko ntabwo championnat ya urebye n'amatara buryo mu Rwanda asigaye bajyayo bagakoramo umukino watsinze ibitego byinshi. Ni champion isa niyasubiye inyuma kandi biratangaje kuko igihugu cya Nigeria ni kimwe mu bihugu muri Afurika gifite amikoro, gifite abaturage benshi, gifite ukuntu cyakabaye nyine kimeze, kinatanga n'Imana ku buryo cyakabaye kinafite champion ikomeye, abakinnyi batanasohoka muri Nigeria cyane kuko birumvikana ko niba hari igihugu gifite ubukungu, ari igihugu gifite ubukungu meze neza, cyakabaye na population nini, cyakabaye gifite abafana benshi mu makipe yabo, bashobora gutunga amakipe ndetse n'abakire benshi bakabaye bashora imitahe muri ayo makipe. Sinzi ukuntu byicuritse championnat iba champion iciriritse mu gihe igihugu ubwacyo ari igihugu kimeze neza kandi kinafite n'ubwo buryo cyumva umupira w'amaguru. Hari kuba igihugu gikomeye ariko kitumva umupira w'amaguru icyaricyo nka Amerika n'Ubushinwa, abo ni umupira w'amaguru Afurika y'Epfo usanga naho amakipe yaha bigendamo biguru ntege, ariko abafite amafaranga yagura nabi, ariko ifaranga biba bitsindagiye hariya muri Afurika usanga bo nk'ubwo badashyira imbaraga muri aya marushanwa ya CAF kuko hari igihe usanga bafite amarushanwa y'imbere mu gihugu atanga amafaranga ajya kungana nayo muri aya marushanwa ya CAF cyane. Nicyo kintu nawe ubona muri Nigeria y'umupira waho abantu bakubwira ko mu bijyanye no kwinjiza Kaizer Chiefs Orlando Pirates ngo iyo bita Mamelodi Sundowns nta na 30% y'amafaranga zira kipe ebyiri zisoheto zinjise, ariko Mamelodi yo yavije icyo iviza icyo ishyira imbere ni visibility ku ruhande rwa Afrika. Bo rero babikina uko babishaka ku ruhande rwa Afrika, ariko imbere mu bihugu byabo bagakina urugamba rukomeye rwo gukorera amafaranga mu makampani yabo. Ariko se nitwanavuga ko ari strength ya Simba gukomera kwa Simba dodo icyo nacyo kirimo kuko ntabwo wagera kuri iyo rezilita ujenjetse. Icyo ni ikintu cyumvikana. Ujye kureba amafaranga bashoye, ntabwo bashobora kugira ngo bahangane na Yanga. Oya, ubona ko Simba hari icyerekezo cyo hanze ya Tanzania, hari mentalite bamaze kugira. Ni uko nakora ngo tumeshe avuka level ya local games. Ati twamaze kurenga ibintu byo gukina games ziri local, tuzikina tubizi yuko champion tuzikina ngo tubone itike tuzayitwara, ko aravuga ati twebwe twihaye intego yuko mu myaka 10 tuzatwara mu byo bara champion 8. Ati rero twe twamaze kurenga level yaha muri Tanzania, na aravuga ati nta muntu duhanganye hano. Ati twebwe ati turi kuri level yo gutekereza twagera gute mu matsinda cyangwa kimwe cya kabiri cya Champions League. Ati ibi byahangaga byo gukina na Zambia na za Kagera Sugar, nibi byo gukina n'izi za Ihe ni ibintu dukina yese twatsindwa twananganya, ariko tuzi ko champion tuzayitwara tuzatwara champion. Ariko ati ibi bikombe by'imbere mu rugo ibyo ntago turajishinga, tuzi urwego rwacu ko dufite ubushobozi bitwara. Lebo yacu twatangiye gutekereza yabyise umwaka ushize ngo sisi tumeshe avuka ngo ibitekerezo byacu ngo ni next level ngo none indi sezo yakurikira yaravuga ngo ni another level. Uyu mwaka bwo none yaravuze ngo it's semifinal baraviza kugera muri kimwe cya kabiri cya semifinal ya Champions League. Ntuze kubabwira ibintu ngo hari match ngo nanone ngo zo mu rugo ngo zikomeye, aravuga ati bizagenda uko byakagenze finali tuzatwara champion. Ariko rero gukomera bwo baranakomeye, afite abakinnyi bakomeye beza, navuga yuko barangije akazi gutsinda igitego kimwe away ku busa birasobanuye ko iyi ni ekipe yatsindwa bigoranye ubwayo kuko izaba iri mu rugo kumufana. Noneho Simba izakomeza Kagere Media yicaye 90 bari bamujyanye, ariko ntabwo yageze no mu kibuga, abakinnyi bagiye basimbura harimo ba Bernard Morrison bagiye mu kibuga basimbuye abitwa ba Ame, abakinnyi bitwa ba Hassan Dirunga bagiye bajyamo, ariko biza kurangira Kagere we atagezemo. Mu kanya gatoya turaza noneho twinjiye mu makuru yo mu Rwanda nyuma yo kuzenguruka Afurika. Gusa inkuru itari nziza nasorezaho no kubabwira ko Pape Boba Diop atakiri mu mwuka w'abazima. Ni umugabo watsinze igitego kitazibagirana mu mateka y'igikombe cy'isi 2002 atsinda Abafaransa bari bafite igikombe cy'isi giheruka, bari bafite Euro yari yabanje mu 2002 batsinda Abataliyani kuri finale. Senegal yaje gukina n'Ubufaransa ari iri underdog, Abafaransa baje muri iri rushanwa bashaka igikombe cy'isi byanze bikunze
Golden Generation yaba Titi yaba mu matsinda yaba Vieira ba Zidane bari bari mu bihe byiza mu club yabo ho bakinaga hose Zidane rero twe Champions League 2022 Thierry Henry yatwe champion yabongereza hamwe na Vieira twari yabatari bari bafite equipe Golden Generation ariko birangira bakubiswe na Senegal ya Pape Bob Diop rero ubu ngubu yahitanywe n'uburwayi yararwaye mu gihugu cy'u Faransa ubwo abemera ibyuko ajya mu ijuru bavuga bati Imana imwakire je sindimo je nemera ko iyo umuntu yigendeye ubuzima bwe bwa buhagaze fini bameze nkaho nyine urumuri ubona urumuri rwa ubuzima bwa urumuri rwa gatadoro rubona cyangwa za buji none eh iyo ruzimye inaha ruzira buji biba birangiye ngibyo rero reka twakire Alain Jean Baptiste tugeze incamake mu makuru mu rurimi rw'ikinyarwanda mukanya tugaruke twinjira mu makuru mu yo mu Rwanda none ya makuru ya sport ariko yo mu Rwanda Muraho neza mama Keza. Turaho. None, arabuze umwanya wo kujya kwishyura Minerval kuri banki. Ubu koko ntimwanyihanganira. Kubera amashuri yatangiye, amafaranga turakeneye cyane natwe byihutirwa. Ariko hari uburyo bworoshye wakoresha wishyura. Kagira inkuru, sobanurira neza. Muri iki gihe cyo kurwanya icyorezo cya COVID-19, twakuzaniye uburyo bwo kwishyura amashuri y'abana bawe ukoresheje Urubuto Pay. Iyo ikigo cy'ishuri kimaze kujya mu Urubuto Pay, ubona kode y'umwana azajya akoresha wishyura amafaranga y'ishuri. Kanda *775, *1#, ukurikize amabwiriza ubashe kwishyura amashuri y'abana bawe. Iki ni cyo gihe cya cashless mu mashuri, kandi kwishyura ukoresheje Urubuto Pay nako kanya. Kubindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 14 36 36. News Radio 1 News Briefs. Iyi ni Radio 1 ivugira kuri 91 n'igice kimwe kuri FM. Ni umwanya tubagezaho amakuru magufi kuri mikorondi ni singizwe Alain Jean Baptiste. Imiryango itandukanye irwanya ihohoterwa mu karere ka Muhanga ni mu majyepfo y'u Rwanda iravuga ko bimwe mu bituma ihohoterwa rishingiye ku gitsina ridacika ari uguhishira amakuru ku barikoze n'abarikorewe kubera gutinya ingaruka zo kubivuga. Hanze y'u Rwanda, Minisiteri y'Ubuzima mu gihugu cya Kenya iravuga ko uku kwezi kwa 11 ariko kwabonetsemo umubare munini ubwandu bwa COVID-19 kuva yakwaduka muri iki gihugu mu mezi 8 ashize. Joe Biden uherutse gutsindira kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaza azatangira ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa mbere niba nta gihindutse guhe ya ubu rero ari mu bihe bitoroshye by'ubuzima kuko ngo yavunitse mu mpera z'icyumweru twasoje ubwo akaba yaravunitse rero ikirenge ubwo yari ari gukina n'imbwa ye. Cyakora umuganga ukurikiranira hafi ubuzima bwe bwa buri munsi akaba yavuze ko atamerewe nabi cyane. Reka rero mbabwire ko indi gahunda y'amakuru nk'aya muza kwikurikira ku isaha ya 9:00 hagati aho gahunda zindi za Radio 1 zirakomeza ku kiganiro cy'imikino na bagenzi banjye bo muri iryo shami bakiri hano ntimuge kure. News briefs on Radio 1 91.1 FM. Feel it. Live it. Love it. Gukeneye impamvu imwe yatuma ugomba gukoresha Airtel Money. Reka nze nkubita impamvu zo eshanu. Ukoresheje Airtel Money wohereza ugabanyirizwa agera kuri 50%. Iyo si ya mbere, ubikuje kuri Airtel Money ugabanyirizwa kugera kuri 20% ugereranyije n'abandi. Iyo si ya kabiri, kwishyura fagitire y'amazi kuri Airtel Money n'ubuntu. Iyo si ya gatatu se, uguze umuriro w'amashanyarazi kuri Airtel Money usubizwa 101%. Iyo ni ya kangahe? Si ya kane. Impamvu ya gatanu sasa usubizwa 5% buri uko uguza amayinite kuri Airtel Money. Ubwo se wazumbwira iki? Kanda akanyenyeri 500 uryoherwe no gukoresha Airtel Money ku biciro byo hasi cyane. Ni Airtel mu kazi kose. Yerenje osene celebration sinifuza kubona wikunga dusangira ibyishimo yemere imana umuryango wawe zirasanzwe kanal please kwabadabagije birasanzwe ibikoresho byacu byose kubihumbi 10 gusa ibikoresho byacu byose ni kubihumbi 10 gusa.
nishimire amashenarenga magana abiri mu kinyarwanda mu cyongereza no mu gifaransa dufite buke ya bitanu yitwa ikaze dufite n'ibihumbi icumi yitwa zamuka ibihumbi makumyabiri nizamuka na siporo ibihumbi mirongo itatu ifite byose yitwa ubuki in sports. Sports. Hear it first on Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Feel it. Live it. Reka tubahe ikaze mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu mu isaha yacu ya kabiri aho tuba tuganira cyane cyane ku makuru imbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ariko mbibutsa ko tuba turi kumwe n'abafatanya ibikorwa batandukanye Dodos Gasogi United ku isonga ikipe y'Abanyarwanda ikipe itanga ibyishimo nk'intego zayo ntabwo ari bavuga ngo biramutse bishobotse ngo biramutse ngo bikunze ni ugutanga ibyishimo byanze bikunze nyine jyana n'ibyo byishimo nyine uko nibyo ngiye kukubwira fata akanyenyeri fata telefone kandi akanyenyeri 192 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri ushyireho kode yaba ariyo 005567 hanyuma ushyireho urwego ubihindura bibona bikurikirana kabisa ujyane nayo kuko Gasogi United ni ikipe navuga ko imyitegurire imbanyije umukino wabo wa mbere barawukina n'ikipe ya Sunrise si kwa gatanu hariya Gorogota Nyagatare niho bazakinira umukino wa mbere ubwo rotangirana na shampiyona n'ikipe ya Gasogi United ukunda utangiraye n'ibyishimo byayo ubundi muzamanuka Nyagatare kabisa imbaraga ari zose ikipe ko kinzi ijana ku ijana match abantu batanu hano banabimenye match ya Gasogi United bazayikurikira hano gatanu kuri gatanu live kabisa naweze numva abi confirma mu gitondo yes president wagasogi ubwo Radio 1 izabihababereye ni saa 9 tuzaba twimuye gahunda zacu twazimuriye Gorogota usibye ibyo ngibyo Regan to turi kumwe n'ikirungo tayari akibaze ijambo ryonyine tayari kujitayarisha ni ukwishyira kuri gahunda ukaba witeguye ukaba uregeye noneho ikirungo kigufasha kuba tayari mu buryo bw'amafunguro mu buryo utafunguye ntiwaba tayari ntibibaho ntabwo bishoboka kuko imbaraga z'umuntu nibyo bintu bitunga umuntu nibyo bintu bibeshaho umuntu imbaraga z'umuntu ziva mu byo yariye niyo mpamvu rero niba ushaka kurya neza ikirungo tayari ntikibure mu mafunguro y'ubutegure kikaba rero kigura n'amafaranga make buriya abantu bumva ibintu byamamajwe bakavuga bati ntabwo nabyigondera ni amafaranga make cyane injira rwose n'igiciri cyawe ama supermarché amabutiki kwa murukore kwa kazungu aho muri karitsi aho hakara aho ngaho bose birahari
witekere izo nyama zawe witekere ibyo bishimbo byawe witekere imboga zose wateka hari n'abantu minjagiremo kabisa hari n'abantu ba shopping ariko baga shoppingira rimwe gusanga yajyanye imodoka arapakiye rujuje we guri kidongi yarukuntu kugira ngo utazabara ku kabutike ugende utange n'amafaranga ayo nk'imwe na bitatu cyangwa bitanu abigukubite kadoga gataho gusa agiye kwigaragaza akiramo nta kindi ngibyo ngibyo reka twatake amakuru y'imbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda amakuru yo mu marushanwa ya CAF niyo tugiye n'ubundi gukomereza kuko twari twamaze no kuyatangira ariko turimo tuvuga ama equipe yo hanze reka twinjire mu ma equipe yacu equipe byiri zihagarariye u Rwanda imwe ni APR Football Club indi ni equipe ya Association Sportive de Kigali ariko iri mu irushanwa riruta ayandi ni iyitwa APR Football Club ni nayo tugiye kuba dutangirira baita APR Football Club ni bande ya gisirikare ya curanze karirimbo keza kayiranga rwose APR Football Club Regan twari twicaranye muri stade regionale ya Kigali mu mpera z'iki cyumweru dodos twari turi kumwe ni umukino wa APR Football Club mwijonjora ryibanze rya CAF Champions League rushanwa rikomeye kurusha yandi ahuza ama club kuri uyu mugabane ni rushanwa APR Football Club yinjiranye intego nshya nyuma y'imyaka myinshi irimo muri politique y'abakinnyi b'abanyarwanda kuva 2012 kugera uyu munsi irashaka kugira mu matsinda ibyitashoboye mu myaka ishize irashaka kubikora uyu munsi APR Football Club natangira nti intambwe ya mbere ikirenge cya mbere ateye mu irushanwa ntabwo ari kibi kubera ko batangiye batsinda nubwo uzasanga ku manteri nyinshi ngo urabona ngo yatsinze bibiri ngo yinjizwa kimwe bishobora gutaha ariko ikintu cy'ingenzi fast banza ubirebere mu myumvire iri reka mvuge ni optimist kuba optimist ni ukuba uri umuntu ufite icyizere dutandukane n'abantu bafite imyumvire irimo pessimism nyinshi cyane kuba pessimiste ni ukuvuga uri wa muntu ubona ko bidashoboka uri umuntu ukunda kubona ibintu mu buryo negatif ko byanze ubibona mu buryo bwanze ahubwo baba ari abapessimiste abapessimiste ariko umuntu uri optimiste abibona mu buryo bishoboka kuko ntabwo ushobora kumbwira ko ikipe yabashije kureba mu izamu ry'indi inshuro ebyiri uvuga ko hari ikipe iciriritse kandi nubwo nayo bayirebyemo simbihakanye tutitaye ku bwoko bw'ibitego APR yatsinze icyambere turi buvuge ni uko APR yabonye atatu aha rero hano tugiye tubona ama equipe akunamwe atakaza amanota mu rugo nubwo bitari ibintu biba kenshi muri Afrika biga ni ukunda kubivuga ati muri Afrika ikipe iri mu rugo ibifite amahirwe mu rugo ya nako bya rero ibitego biri kuri kimwe ntabwo ari rezilita mbi cyane kandi very dangerous ariko ikipe ya APR ikintu yatweretse byibura hari ikintu njye nashimye muri rusange wenda ntari bujye muri detaye ijana ku ijana APR isigaye ari ya kipe bakina umupira batitinya ntabwo ari abantu binjira mu kibuga ngo bavuge ngo utwo tudetaye twagiye turemarika muri iyi mace reka tugaruke nyuma yo kubwira abantu iki kintu APR mwiza mbere ifite Rwabugiri Omar ifite defense ya batatu irimo Mandi Thierry Mutsinzi Ange na Buregeya Prince iyi defense byonyine kubona yarinye gutya hari benshi byatunguye APR bashize ya championnat yakinaga 4-3-3 ntabwo yakinaga 3-5-2 APR yari ifite impande ziriho ufite na Mbarenga na Manishimwe Emmanuel bakunda kwita Mangwende yari ifite Niyonzima Olivier Sefu na Bukuru Christophe hagati imbere yabo gato bafite Manishimwe Jabel Bizimana Yannick na Dani Usengimana bari kuri atake ikipe ya Gor Mahia yari ifite nayo abakinnyi batandukanye barimo umunyezamu wa mbere witwa Boniface Olwoch bari bafite Charles Momanyi bafite George Ochieng bafite Amis Juma bafite Kenneth Mguna bafite Samuel Onyango bafite Ernest Wendo bafite Odieng ndetse n'uwitwa Otieno hakaba Bernard Confort uyu ni umunya Cameroon w'umuhanga n'umunya wakinnye neza sinzi impamvu baje kumukuramo hakiri kare ndetse na Tito Okello umunya Sudani y'Epfo umutoza
wayo yitwa Sami Omolo yari kuri touchline mu gihe Robertinho yari muri stade ikipe ya APR Football Club yo umutoza wayo Adil Eradi Mohamed yari ahari ikintu cy'ambere ndavuga Regan nuko APR Football Club yatangiye umukino neza ku munota wa 8 wonyine APR yari amaze kubona igitego niyo nzima Olivier Sef bamwe mu bakurikiranye uyu mukino bashaka guhita batekereza ko ishobora no gutsinda ibitego byinshi ariko iratungurwa itsindwa igitego na Kenneth Mguna kuri Kufra Kufra yateye uragenda ubwo APR igitego yabonye hari yari corner ni yari Kufra yari tewe na Fiti na Ombalenga ayitera ayiganisha mu izamu rya Gor Mahia maze umukinnyi w'umunyakenya witwa Jojo Chieng awukuramo atabara izamu ariko umukukuramo uhura na Charles Momanyi ahita awusubiza safe nuko ngo wakozweho n'abakinnyi babiri ba Gor Mahia umwe atabara izamu ariko undi akira umupira muri danger safe ahita deboza mu izamu igitego cyayo cya mbere assist yari iherewe n'umukinnyi wa Gor Mahia APR ibikoze ikosa cyane cyane ku munyezamu cyangwa ubwugarizi ubwo sinzi turazikureba Kufra yabonetse iri kure muri metero hafi 30 cyangwa zirenga atera umupira ubona ko atarateye mwiza mu byukuri yarateye ashaka gukinisha abagenzi be bari muri box ntihagira n'umwukoraho ntihagira umudefenseri wa APR ukoraho ariko hari muri 6 metre muri rya karaga kaze kegereye izamu bashaka bakunda kukubwira ko ngo ari mu ngoro y'umunyezamu aho umunyezamu agomba kubakora ku mipira yose yacaracara ntiyawukoraho umupira mwidundana uramurengana uragende ujya mu rucundura ikosa rinini kuri Omar Rwabugiri igitego cya kabiri cya APR Football Club cyaje kuboneka ku minota 31 habanje kubaho impinduka zigiye zitandukanye Buregeya Prince yaje gusimburwa Buregeya Prince yaje kubasubira mu byiringiro lage ku minota 46 batangiye igice cya kabiri nyuma y'iminota 10 ku minota 55 Jacques Tuyisenge yatasimbura Daniel Usengimana maze umukinnyi wa APR itangira kubuja nyuma y'iyo remplacement nibwo Hamaris tatangiye kuboneka amahirwe menshi APR itangira gukreya ibona igitego cya kabiri nacyo cya Kado kuri ku mupira wazamukagwe na Fiti na Ombalenga atera centre abantu benshi bagira ngo arimo arashaka kumwataka umudefenseri w'ikipe ya Gor Mahia umudefenseri witwa Juma aba aracyiteye ibitego bibiri bya APR kuri kimwe cya Gor Mahia ubwo niho niyo mpamvu nayimvuze ngo tubanze dutange uburyo umukino wagenze tugaruke turebe ibyo twawizimbura aha Regan duhere mu gice cya mbere igice cya mbere cyabonetsemo ibitego bibiri igice cya mbere cyabonetsemo igitego cya APR cya Safe n'igitego cyo kwishyura cya Kenneth Mguna igice cya mbere Gor umuntu yavuga ngo umuntu w'umunyamahanga utazi ibyabaye yashobora kuhagera ntamenye kiriya we umuntu yatekerezaga ko Gor Mahia yari iri mu rugo kuko yihariye umukino mu gice cya mbere ku kigero cyo hejuru Gor Mahia navuga ko iminota ibanza APR yanabonyemo igitego APR yagizemo akantu ko kwataka nk'ikipe iri mu rugo gira katamforme iminota ya mbere irataka ibona n'igitego ariko APR kibona igitego guhera igihe yaboneye igitego uze kunyibutsa umunota neza igihe Sefu yatsindiye mu by'ukuri kuva ubwo kugeza igice cya mbere umunota wa cyenda ubwo ni nk'iminota icumi ya mbere APR yabaye nk'ikinamo guhera ku munota wa 10 kuzamuka kugera basifuye igice cya mbere kirangira Gor Mahia yaragiye ikwatakira APR APR la defanda APR subira inyuma Gor Mahia hari ibintu nayitinye muri icyo gice cya mbere ngiye kugarukaho binanteye ubwoba kuri match zabera i Nairobi niba mujya mubona uburyo umupira ukinwa ngabo hari uko umuzamu afata umupira akawupasa nimero 5 bagahita bisanza ukabona nimero 4 igihe hepfo gatoya nimero 2 na nimero 3 nabo bahejeje impande bagiye ku mirongo iriya barenguriraho abo bantu na nimero 6 gase nuje imbere yabo ho gato bakabanza bagakora akantu k'agaserikire bagapasanya hagati yabo 4, 3, 6 subiza kuri kabiri bakabanza ngo bagakura ikipe ya adversaire bakora pase cyane nyinshi muri defense none ikipe yaza wenda bakajugunya umupira imbere gatoya bakabona batangira gukora ama dangerous attack bageze mu rubuga rwa ikipe bahanganye ibyo bintu amakipe akibikina muri iki gihe afite ikibazo cy'uko biri kuyagora gutsinda ibitego kandi Adil nibwo buryo mu gice cya mbere APR yashakaga gukina kwereka defense ya Troyes APR yagize ikibazo cyo kugeza imipira imbere ikintu kijyanye na playmaking role yaba Jaber yaba nabukura uri gukinamo hagati bafatanyaga gusunika imipira na basefu ngo bayigeze imbere byananiye abo bantu Dani n'umuntu witwa Bizimana navuga ko igice cya mbere nta okazio zigaragara na zimwe bakina imbere bigeza babona zatuma byo rubuga ati bashaka gukora ikintu gikomeye ariko Gor rebo uburyo yakinaga ibintu byo gukina amatushe menshi Gor ntabyo yakinaga Gor yakinaga tushe zitarenze 5 kandi kabiri imbere za murya APR niyo ngo uze kureba uburyo bakinaga
namujye mbona ukuntu abakinnyi bapanze ubwo ariko turiya kuri YouTube cyano bagiye kugira ayo mahirwe kuri radio ndagerageza kubisobanura ariko sinzi ko biza kumvikana ngabo urabona abakinnyi ikintu babipanze mu kibuga hano haba hari umurongo runaka abakinnyi basa naho wenda bateganye bijyanye n'imyanya bakinaho ugasanga wenda umukinnyi ukina kabiri na karindwi wabara ku murongo umwe ugasanga 11 na gatatu wabara ku murongo umwe ugasanga gatandatu na gatanu basa naho bari ku murongo umwe shatse wakongeraho ni 10 cyangwa 9 bitewe n'uko ni kipe 9 bagasana bari ku murongo umwe sasa muri ubwo buryo ikibuga kiba giprashije hari hagati wenda ya numero tuvuge karindwi numukinnyi wenda bateganye ukinamo hagati wenda niba ari nimero 10 na nimero 11 urumva ko abakinnyi batatu basa n'abari kuri rinyimwe itambitse itambitse hari harimo imyanya hagati yabo cyangwa se ama space ari byo ujya umva bageze bavuga ngo equipe yakinye between the lines nuko ngo muri kwa gufunga iyo myanya cyangwa muri kwa gufunga iyo mirongo kugira ngo utaza kwicishamo umupira nango umukinnyi ukina nka nimero wenda 8 na gatandatu baragende bagacunga ya nyanya iri hagati yabo bantu babiri bari ku murongo umwe bakaba ari ku murongo wa kabiri nyuma yabo ariko bagahagarara hagati yabo bantu babiri donc nibajya mu bitugu byabo nkuko nakumwe twatondaga imirongo muri primaire nibibe nibibe man to man marking nibibe kuguma ku muntu ngo ufate ngo umuhe uri mwisanza ugasanga ikibuga cyose equipe yabo zanishisha imipira apeli yahagararaga nabi niba ruko bari bafite abakinnyi bacya hagati Goma yakoraga ibintu bituwa gucisha impira between the lines hagati y'abakinnyi ba Perdon hagati y'umukinnyi n'undi umwanya urimo goro umuntu yitwa mugune hanyujije impira myinshi n'umutipe yari yambaye nimero 20 impira y'umunyakameruni yitwa Comfort bashi kugira bamukura bivuga ngo muri metero 30 va ku izamu rya AP goro yahageze inshuro zitari munsi y'eshanu mu gice cya mbere kandi ubona uburyo buremere bagakubita tushe nk'eshatu ukabona hafi izamu rya AP bagatera impira imwe ikanga inde badefanseri bakayikuraho ariko go yakinnye neza igice cyane uko nabonye ngenda nagize ubwoba cyane nayo uko nabonye uriya mutoza Sami Omolo yapanze yarafite umwata kumwe Tito Okello nimero 9 umukinnyi yari ufite Madrid muremuru nanutse ariko afite abakinnyi batatu bamukinira inyuma bari ku murongo uruhande rumwe ruwo Comfort mu Kamerune urundi ruhande ruho Ernest Wendo inyuma hagati yabo harimo Kenneth Muguna abo bakinnyi bashoboraga guperimeta bashobora kugenda banyuranyuranamo ariko kwihutisha imipira kuyigeza kuri Okello bikabihutira byatumye abantu benshi batekereza ko APR ishobora kuza guhura n'ibibazo mu gice cya kabiri ni nyuma yo gutsindwa igitego nacyo cy'amafuti ubone watekerezo bikakuyobera kuko nyuma yo gutsindwa igitego nkuko Regan yabivugaga APR yarahatswe guha kumvuga nuko atakwa cyane biza gutuma ijya kugitutu Dodos inatsindwa igitego amakose y'umunyezamu ntiyabura amakose y'umunyezamu ntiyabura urebye kiriya gitego 80% wakibara kuri Rwabugiri ariko impamvu ntavuze 100% kugira ngo byonyene ikipe igere ibashe kugera muri iriya zone baze no kujena hari ikose riba ryabaye mu gugarizi wende imbere ya Rwabugiri ariko still 80% turabibariraho icyo ni igitego kimwe kuri kimwe wenda batsinzwe ariko nanone APR gutsindwa igitego kimwe kukishyurwa bikarangira noneho umutoza Adil Mohamed Eladi atekereje kuvuga ngo reka tuve kuri back 3 tugire back 4 tugire flat back 4 donc abakinnyi bane inyuma ku murongo umwe byabaye ngombwa ko Prince asohokamo ibyo ni igice cya kabiri banzu nyimere tujye ku gice cya mbere tubanze tugisoze ikose mudashaka gushimangira ry'umuzamu Rwabugiri ukimurirenga ngabo reka nkwereke niba ikipe ya APR uko tuyizi ari ikipe ya intego zo kugera mu matsinda tukaba dufite abazamu byibura batatu b'abanyarwanda bari mu gihugu nanakubwira bane nanakubwira batanu barusha Rwabugiri kuki APR dafite umuzamu ku rwego rwayo ari byo byabindi twavugaga niba Olivier umuzamu anzamo mu Mavubi ararusha nkaha n'igise arusha umuntu yitwa Rwabugiri zamu niba umuntu yitwa Kimenya aravuye muri APR kubera ibibazo byabaye bya discipline n'iki bakamukibura arusha Rwabugiri izamu niba Bakame nubwo akuze ari umuzamu ushobora kuba yajya mu Mavubi agahamagara abakurikiranye match ya Orapa United bakubwira ko Bakame yatabaye cyane experience ye turayizi arusha umuntu yitwa Rwabugiri izamu umuzamu w'ikipe ya polisi Gahungu arusha umuzamu Rwabugiri izamu ni gute umbwira yuko umuzamu
nuri yariwe ape cyigiraho wakoze ikose reka nkubwire uko impamba rikose re individuel abantu babyumve neza iyo ufashe decision yo gusohoka mwiza kuri barareta dora tubireba niburaye nukuba nk'umuzamu yangasha burishura kimuza ibice bya byo mu bintu mpira ukakuramo aida urakubita ibipfunsi ugiye imbere cyangwa se urafata namaboko yawe ukomeze ubugiye kwiyangisha muri duel urahura n'abantu aho nukuba ngo ahantu umupira uri bugere bwa mbere ubutekereza ko ari buhagere mbere nukuba ngo uwo wakandira umupira ukiza akabuti umuvuduko no bari fite ndagenda ninge wa mbere ikoraho ndagwa nyine ahantu uri donc barahani iri irasanga pa ureba trajectory ya baro ukamenya ahantu iri we ubundi akaba ari ho werekeza ariho werekeza ukatanga umuntu wese kuko uramemereye gukoresha amaso ya ntabwo baro we gutanga ni gutusohoka mu izamu match ya Champions League ya Afrika ikipe maza meza ngayitegura ugakora sort ukava mwiza udafite intego gusanga baro ugahagarara ngo baro bayigutere ngo urayikuramo bayigutere ugahagarara mu nzira ntugera ahantu bariri none baro nta n'umuntu anayikoze yaje yidunda isanga ave mwiza niba ufashe decision yo kubura ngo uhangane na baro uhagarara kuri ya murongo nyine w'izamu hariya iyo ugiye gutera penalty wakubwira umukinnyi w'umuzamu ngo uhagararamo uhagarara hariya hari abazamu batazi kwihagaje amadiweri na DJ nageze muri duweri DJ umuteye umupira aravuga ati ngenda utegereza usange mwiza ndikana nawe ndakora save niwe ni umuzamu udategereza kumutera umupira ahita ajya muri duel upfa ko ari ya baro iri buze kugwa muri boxi yiyangaje muri duel n'ese umuzamu udafite kimwe muri ibyo bibiri revu yo kumva icyo agomba gukora kuri baro iteretse uyireba irasibura yamutunguye ntagare santire ngo uvuge ngo umuntu yacengaga ngo atera santire bitunguranye ngo bahita bansinda umutwe ni baro yari iteretse bagiye kuyitera ufite ubwenge ubireba ni baro yari iturutse kure ni baro yari iturutse kure aperi ni navamo kiriya gitego yayitsindishije hano i Kigali kizaba ariyo nyirabayazana niwe nyirabayazana uzatanze aperi kuko bagerageje kwitwara neza muri dezi mita ubwo niyo tugiyeho reka tuyigeho reka tuyigeho dezi mita kuko dezi mita niyo yari igisobanuro cy'umukino ku ruhande rwanda twari twavuze cyane ko APR bitari byiza mu gice cya mbere ariko mu gice cya kabiri byarahindutse umutoza yakoze ibyo twese twabona ko byari bikwiye tukibona lineup twavuze kubera iki buregeya prince kubera iki lage atabanjemo ariko umutoza yaje kugisobanura nyuma y'umukino atubwira akantu kumvikana aravuga ati sinari nzi Gor Mahia sinari nzi ukwikina nta video yabo narebye bafite abakinnyi 14 bashya sinavungureka ndebe Gor Mahia umwaka ushize uko yakinaga bafite umutoza mushya sinzi filosofi nta kintu na kimwe narinzi kuri Gor yaba yatireka rero mugarire mbanze ndebe uko bakina nimara kumenya uko bakina none menye uko mbataka mu gice cya kabiri ku minota 45 yahise ashyiramo byiringiro lage ku minota 55 ahita ashyiramo Jacques Tuyisenge umukino urahinduka yes Jacques Tuyisenge hari benshi mu bakunzi ba APR twagiye tuganira ariko kamini n'abandi basobanukiye iby'umupira bagenda babikurikirana ariko hakaba ari ikintu kimwe ntahuje gabo kuza kumbwira ngo Jacques Tuyisenge nta kintu yafashije ikipe aho nabambeshye cyane niba mubivuga se hari umuntu ngo tujye bikubwira kuki niyo nimva mbikubwira minota 22 yarushije Jacques Tuyisenge Jacques Tuyisenge niyo atakina ibintu byinshi cyane Tuyisenge niyo yakina rwaye ariko presence yaramwabaye presence yariya muri ax wabonye ko defense ya Gor Mahia yabatangiye kugira wasiwasi cyo nikimwe n'umutoza bigarutse yabigarutse pressing ye n'ubwo ngo we n'umudefense wa Gor yafite umupira abafite igihunga yana w'inyangura singa n'agende nage nawe bwa bushapu bw'abapiti nyene bafite n'inkomoko zabo muri Congo nyine babandi babanyamugi ntibijya babura mu kibuga urumva rero ibiratangiye yewe fata byiringiro lake urebe ubushapu afite ntabwo amugereranya na Bizimana Yannick tubyishe ko hanyuma ahubwo ahantu nagize ubwoba sasanga bo ku mpinduka zabaye ariko nyuma nza gusanga hari mu bwenge nza kogeza n'izo mpinduka zabaye ndavuga ni kabisa wa muhunguza umupira uyu muhungu bita Ruboneka Bosco yarantunguye cyane kunyinjiye mu kibuga numvaga uriya mwana bamukoreye reka mugiye ni gufata ikibuye kinini ruboneka ngiye yinjirira niyo mpamvu umuntu ukoresha ukagikorera umwana abagomba kubaho noneho nari nzi ko ruboneka bamukoreye umutwaro ukomeye ariko baro ya mbere yafashe ari pose niba mwibuka neza hari contre attaque ya APR yabaye ruboneka rikipera baro ari wiyambuye arangije biriya bintu byarantunguye ku mukinnyi ukiri muto rigana gufata umupira ukagenda ntirukanye ngo ugende utareba aho ujya ugafata umwanzuro wo gutuza ugahindura baro ugahindura n'ikibuga ugashyira hirya
nabyenye neza umuhungu umuhungu we yahindura yahindura ikibuga dawe nimba sabe umupira agatega ita utanga kwa ba umwakonje akawutanga kuri umwana n'abakinisha utinyuka aragenda akabwira Anje mutsinze ati mpabalo nta kibazo cyo nyuma y'inyuma akayizamukana kandi ni gitangaje navuga cyabaye nakiza kuri APR cyo gukosora ni ikibazo cyagaragaye mu gice cy'ambere cy'umukino ariko gikosoka mu gice cy'akabiri n'abantu benshi batabyitayeho niba mu gice cy'ambere baratangiye bigaragara ko harimo Safe wenda na Jabel na Nabukuru ariko gasanga ikipe itakaje umupira harakina Safe gusa ni wure ekipe kiri cyari kibazo gikomeye cyatugiye gurumaya idomina api hagati nyine hari navugaga banza gakiranga karangara bakancamo bihuta bukuru yagega gukina bafite umupira Jabera gikina bafite umupira mugihe batakaje Safe akabiri ukina ariko mu gice cy'akabiri uwo umuguruboneka mu score ruboneka yisaza afasha na Safe kurekipera ari babiri bituma byibura haba mu cyo nako icyo bita equilibre mu kibuga ikipe ikina yose ifite umupira kanakina icyo cyarakosotse byanorohereje abafundi abanabari kuko nibo bakina muri APR birazwi ko nibo bakereya impango yaboneka ruboneka naravi yutabanye hagati abafullback nabo ntibaraboneka yatanze securite muri Mediane noneho akanagerageza gukuvura mu murenga abaga bazamutse yagiye gutanga amasantre hari ibyo gushima kuri APR nibyo igice cy'akabiri nacyo cyabaye cyayo idomina Gor Mahia mu buryo bugaragara yirusha umupira mu gice cy'akabiri ubona ko imindu kadiri yatekereje zatanze umusaruro ntuza n'umuvandimwe witwa ndabarasaho kuri Royal FM niyo twarebanye no mukino n'abandi bavuye benshi nabwiraga abantu nabwiyani Adili ntibazi na Penini navamo nazagira umuntu witwa Adili umuswa Adili ni umutoza ukomeye arusha n'abatoza abanyarwanda n'umuhanga n'uburyo asoma umukino n'igitutu cye kuri bande tushe n'uburyo yitwa donc n'umutoza w'umuhanga biragaragara pe ariko hari ikintu kimwe ngiye nasaba niba Adili ibi bintu bazabimutranslate ingira akabyumva APR nibyo yakinye neza ariko tuze gutandukanya gukina neza no gukrea amashanse menshi cyane Gor Mahia hari ikintu mutarebye Gor Mahia yaturushije gukrea chance cyane icyo kintu mucyumva nubwango icyo bita final third batatu b'imbere ba Gor Mahia bazengereje defense ya APR bayiremamo ibyo bita ma dangerous attack aremereye kurenza APR mu gice cy'akabiri kintu APR yakoze yagumanye umupira cyane ariyo mpamvu dushima ruboneka kuko yagumanaga hagati cyane ariko nanone ikintu APR nanone irwaye imipira kuvuga ngo gere imbere ntabwo ikipe icungira gusa ngo ni omborenga cyangwa amangwe ndugomba gutera cross ni ibintu bitego by'amacrossing abo biba bifite pourcentage dushobora kurenga 30% muri football kuko ngo uratera cross ze kuva mu gitego ni ibintu yarwa pourcentage nyeye ibitego babikwiye kuboneka akenshi ku mipira ku kirenge bivuga ngo travail ya Jabel i Nairobi ni APR arikomeza nka playmaker Nubanda azamfasha kugeza imipira imbere. APR ikeneye gukora ibintu nk'ibyo Kenneth Muguna yakoreraga Gor Mahia yo gusunika imipira n'ikirenge ikagera muri box iri ku kirenge. Unyumve neza ngabo. Ntabwo nshaka imipira igera muri box iri mu kirere ari ibyo gukriyaringa. Kuko ubwo reka nkore ku defend bakubwira ko kudefend umupira uje gutyo byoroha kurusha kuwutsinda. Cyane kuko usibye umutwe umwe Jacques yateye prolonge akawutera ukagonga ipoto. Nta bundi buryo buremereye mu masantre yose APR yateye bugashaka kuvamo igitego. Igitego cya Mborenga ni igitego babaye nk'abitsinda ku mupira yarahinduye niba ukriyaringa neza ariko wumva ko si ibintu wacungiraho. Nabuze n'abantu bitondere match y'i Nairobi. Ubwo twavuga ku bitego byo Gor Mahia ikina guki Kigali ikare mu buryo kinjira muri defense ya APR kuriya Gor Mahia ifite uburyo bw'uko ubusatirizi bwa ufite capacity none ibitego bibiri muri APR ku mutozo uri hambo ku bantu badashaka kuvuga ibintu byinshi ku bantu bakubwira ati nta excuse nimwe dufite nta kibazo na kimwe twebwe turi tayari turahangana batitaye ku bibazo byose bahuye nabyo APR ngabifite akazi Nairobi hatajyana n'umuntu kubeshya ngo iyi match ngo yarangiye iyi ni match ya APR sabwa gupuring up their socks bagakora cyane kuko Gor ni equipe iri dangerous ku kigero cy'uko bibiri kuri kimwe hano Kigali n'ibitego APR yabonye si uburyo buhambaye yaba yagayakreye n'ibintu bimeze n'amaherere individuel y'abakinnyi bago APR ntabwo ayiteje icyo umuntu witwa Jacques niwe muntu byibura waje nk'uko nabivuze akorera Gor Mahia ikintu cyakwita oya yagaragaje ko ari umwaka wo kuri nyine arayihaga nyine ayirusha imbaraga ubona yuko defense irashanganyikiwe ibura solution ibiri ikintu mukorera ayitera n'umutwe ugonga ipoto ubona donc kumukontrola birayigoye APR igomba kujya Nairobi ifite igitekerezo mu mutwe cyo gushaka igitego otherwise biragoye reka twumve ibyatangajwe n'abatoza nyuma y'uyu mukino Sami Omolo umutoza w'ikipe ya Gor Mahia ndetse na Adil Eradi Mohamed nyuma y'uyu mukino batangaje iki
Guns and Sports. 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 Here at first on Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Feel it. Live it. Je tiens à remercier tout le monde. Aussi l'équipe adverse de Gormaria. Mbere na mbere ndashaka kubanza gushimira buri umwe wese yewe harimo n'ikipe ya Gor Mahia twari duhanganye kuko hari icyo yagaragaje mu kibuga harimo ubunyamwuga mu bakinnyi ndetse n'abatoza n'umukino wakinwe mu mwuka mwiza umwuka wa gisportif ntekereza ko icyo ari cyo cy'ingenzi kuko twerekanye ubushobozi bwo guhangana amakipe yombi yagaragaje ikinyabupfura n'ubushobozi bwo guhuza mu kibuga kandi birashimishije cyane iyo yari ingingo ya mbere. Ça c'est le premier point. Le deuxième point, vraiment on a 8 mois ou 9 mois d'arrêt non compétition. Ingingo ya kabiri murabizi ko tumaze amezi 8 cyangwa 9 tudakina imikino y'amarushanwa abakinnyi banje bazi neza ko yari gahunda idasanzwe twakinnye n'imwe mu makipe meza kurusha yandi mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba ikipe ifite ubunararibonye muri ruhago nyafurika ikipe izwi muri aka karere ikipe yageze kure mu marushanwa ya CAF haba CAF Champions League ndetse na CAF Confederations Cup nkuko mwabibonye twitwaye neza birimo biragenda biza gake gake kandi twahanganye mu mukino ariko tuvugishije ukuri twakinnye n'ikipe ikomeye ifite ubunararibonye inafite abakinnyi bafite ubunararibonye usanzwe icyo nicyo gikora itandukaniro dufite abakinnyi bari bategereje uyu munsi abakinnyi banteye ishema n'umusaruro mwiza kuri twe ariko hasigaye undi mukino umukino ubanza urangiye ari ibitego bibiri kuri kimwe ariko kuri twe biracyari ubusa ku busa. Nous jouons en FR2, c'était un bon résultat, mais ça reste un match aller avec 2-1 pour nous aujourd'hui, c'est 0-0. Ce qu'on retient, c'est... Icyo kwishimira ni imyitwarire y'ikipe umuntu ku giti cye ndetse n'itsinda muri rusange. Nishimiye uburyo aba basore bayoboye uyu mukino kandi wakinwe mu buryo bushya. Ni Champions League nyine. Murabizi ko itandukanye cyane na shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda. Rero kugera muri Champions League ukagumana umupira, ukayobora umukino ndetse ugatsinda nibyo kwishimira. Ibindi bizagenda biza. Tu gardes le ballon, tu joues, tu présentes un bon jeu. Our teams have not trained a lot and this was our first competitive match. Amakipe ntabwo yitoje bihagije kandi uyu wari umukino w'amarushanwa wa mbere kuri twe. Kubyukuri twakoze ibishoboka byose. Ibiteguye biri kuri kimwe ntabwo ari ukuvuga ngo ni byiza kubera ko twakiniye hanze. Kugeza na n'ubu nzi neza ko gutsinda uyu mukino kuri APE cyangwa se gutsindwa kuri twe. Hakiri akazi kenshi ko gukora ku mpande zombi. Twari twiteze igitutu gikomeye ku ikipe iri mu rugo. Niko byagenze kuko bari bafite imbaraga bahagumanya umupira neza bari bafite n'impande zikomeye cyane cyane ku ruhande rw'iburyo ari naho APR yatsindiye igitego cya kabiri icyo twakoraga kwari guhagarika ruriya ruhande gusa nanone twaciye mu bihe bikomeye cyane ubwo Jack Tuyisenge yari amaze kwinjira mu kibuga mu gice cya kabiri bitewe n'uko ari umukinnyi uzikotse igitutu cyane none hanaza abakinnyi bacu bananiwe ibyo byadushyize ku gitutu pe ariko nemera ko ku mpande zombi twagaragaje umukino mwiza. But generally, I believe that that was a very good performance from the two teams. Ngo umugabo witwa Sami Omolo akaba avuze byinshi nago turi bugaruke ku bindi birenze ibi ngibi byo twari dufite turafata umwanya wo kubakira nabonye ariko hari ibyo tutemeranye agisoye yakomoje kuri rya shoti rya Yannick naryo nawe yateye umupira uremereye akakuramo gake hari n'undi muvandimwe ukora muri reg nawe wanyandikiye ambwira ko turabigarukaho ikipe ya APR ngo mubazamu bandi muri ba batanu yavugaga namvuye kuri Emery na Emery nawe ariko okay tujye ku yindi issue ari nayire ba APR nayo yavuzwe cyane muri iriya weekend abantu baravuze bati umutoza ntabwo afite ibyangombwa bimwemerera gutoza amarushanwa ya CAF bamwe bati ni ikinyoma cyambaye ubusa ntabwo ari byo ni ibintu abanyamakuru bari bahimbye ibyo ni ibintu ngo byo guca intege ya APR ngo ni campaign abantu bari bapanze ibintu nk'ibyo ngibyo bigenda bigarukwaho ariko turagira ngo tubisobanure neza bive mu nzira ku itariki 24 z'ukwezi turimo no kuvuga 24 ari kwa kangahe munsi turi ku itariki 30 uyu munsi ugukura nk'iminsi 24 hari kwa kabiri kwa kabiri cy'umweru gishize nibwo haje ibaruwa ivuga ibijyanye n'amadetaye y'icyo umutoza agomba kuba ibyangombwa umutoza agomba kuba afite kugira ngo yemererwe gutoza aya marushanwa ya CAF mu ngingo ya mbere baravuga ngo mandatory valid CAF A license nuko ngo ugomba kuba ufite licence A ya CAF igezweho nyine ni valid itararangiye urumva cyangwa se ukadufite iyo bita ngo valid other confederations
pro license nuko ngo ugomba kuba ufite byibura ka kaf a cyangwa se niba tari ufite ukaba ufite iziva ku wundi mugabane muza kaf za CONMEBOL za CONCACAF ugomba kuba ufite pro kuba zifite kugera ubu umutoza wa PL Football Club afite licence A ya UEFA ibyo byara mu disqualifyingaga byari ukurikije ibaruwa dufite angaha byavugaga ko umutoza wa PL atemerewe gutoza kwera ko adafite licence ya CAF afite ya UEFA afite ya UEFA kandi tari pro ko kugera ubu ngubu na CAF nta pro yigira igira A gusa bavuga ngo niba afite pro ubwo yisumbuye kuzacu nazemerwe gutoza ariko CAF iravuga ngo CAF ya Ahmad iravuga ngo niba batemera ko CAF A zacu zingi z'abatoza bafite bajya gutoza iburayi natwe nitugomba kwemeriza abo ko baza gutoza muri Afrika iyo niba ro yasotse ku itariki 24 icyumweru kimwe mbere yuko iyi mikino ikinwa ibyo habaye negotiation ndi kubaha information mubanze muzumve habaye negotiation ikomeye credit ikomeye kuri Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda ya contact CAF yubgayo kugita icyayo ntabwo yajuriye ntabwo yaburanye ivuga ko umwanzuro wa CAF udakwiye kuko umwe n'umwanzuro wa committee executive ibyo ni ibyabo ahubwo baburanye bavuga ko waje utinze baburanye kugiye waziye na mu gihe bagiriswaga amategeko ya club licensing ntabwo umwanzuro wari urimo none bawuzanye nyuma amakuru hari nuko president wa federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda afande Sekamana Jean Damascene yahamagaye uwitwa ba umunyamaroko umusekretari acting secretary wa Confederation y'umupira w'amaguru muri Afrika kuwa kane w'iki cyumweru turimo ngo bavuganye amasaha ari munsi ya 3 baburana kuri iki kintu ubwira ati n'ukuri kigiye kubangamira amarushanwa yacu kandi ibintu byari bimeze neza bivugwa ko hari abandi bantu bo mu Rwanda bahamagaye Costa Omar ubu niwe president wa CAF akaba ari umunya Republika ya Demokarasi ya Kongo n'abantu babanye nawe bamuzi baziranye barahamagaye barakomplaininga bavuga ati iki cyemezo kije kubangamira umupira wacu Costa Omar n'umuntu uri muri interim n'umuntu wasimbuye Ahmad Ahmad iby'agateganyo yafashe umwanzuro ntabwo uyu mwanzuro iki cyemezo cyo kuba abatoza badafite ibyangombwa byemewe biri valid ntabwo cyavuyeho burundu ahubwo cyabaye postponed bemeye baravuga okay twabikoze dukererewe kivuyeho ariko bazongera bakiri raising mu gihe cyanyacyo ushobora kuzasanga umunsi bazabageze muri knockout state muri mu matsinda barenze iyi phase preliminaire bazahita bakizana none uko bari mu mwanya uhagije wo kwitegura ibintu byose nuko nguko ibyo bintu byagenze kugira ngo none ni ikintu cyagiriye akamaro umugabo wa Afrika muri rusange kuko naba ba 7 uyutoza Simba Sports Club afite UEFA A na wari mu bantu bari banned na Simba Sports Club imujyana bari bajanye ndi mutoza ufite CAF A kugira ngo ari we uza kuba ari kuri touchline nk'umutoza mu gihe bitaba byo APR Football Club kuwa gatanu nimugoroba yari yapimishije Yves Rwasamanzi COVID-19 byari byitezwe ko ashobora kuza kuba ari we umutoza ari kuri touchline adiriwe nakaba hari nk'umutoza wungirije izo zari manoeuvres zashobokaga ariko credit ikomeye kuri Ferwafa yarwanye urwo rugamba kugera irutsinze ubu ngubu babisubitse Adil Eradi Mohamed ariko mukuru umubwira umujinya wari mwinshi Wari mwinshi yavugana n'itangazamakuru ka tubanze twumve ya diri hanyuma tugire natwe akacu duteriraho Je suis dans le terrain non Est-ce que je suis dans le terrain Je suis dans le terrain J'ai coaché le match Ese nari ku kibuga nari ndi kuri bench none se sinatoje umukino Ikibazo se ni ikihe noneho? Jya kuri internet urebe impamya bumenyi zanjye, jya kuri UEFA nawe kuko ababishinzwe bo babirebye bananyemerera kujya ku kibuga. Biroroshye. Turumvikana cyangwa nago twumvikana nongere bisobanure. Oya, reka mbabwire ikintu kimwe. Ese iyo nza kuba ntafite ibyangombwa binyemerera gutoza uyu mukino, nari kuba ndi ku ntebe y'abatoza? Nimunsubize kandi mukoresha ubwenge. Nari kuba ndi ku ntebe bivuga iki se? Bivuga ko nemerewe gutoza. Mfite impamya bumenyi n'impamya bushobozi zanjye ibyangombwa binyemerera gutoza umupira w'amaguru hose ku isi. Mfite ubunararibonye bw'imyaka 20 nakoze imyaka 10 mu makipe makuru. Genda ubirebe, erega birahari. None se murakeka ko mfite ibyangombwa mpimbano n'inshuti zanjye? Et avec ça, je travaille avec quoi? Avec une fournissance à ton avis, s'il vous plaît. Il y a des informations qui vont s'appliquer. C'est ça que... Ariko hari amakuru avuga ko mufite icyangombwa cya UEFA A kandi CAF ivuga ko kitari ku rwego gutoza aya marushanwa yayo igihe cyo bitubwiraho niba ari ukubeshya utekereza ko aya makuru yaba yarakomotse hehe Vous n'avez pas permis d'entraîner Oui
D'où viennent ces informations? Les informations d'où il vient, l'erreur ça peut urambaza aho ayo makuru yaba yaravuye na makosa nibihuha nabyo birashoboka ariko ntekereza ko kwiga no gushaka impamya bumenyi bikomeza mu buzima bw'umutoza ariko ubushobozi bwe bugaragarira mu kibuga ibyo mwarabibonye rwose mu mikino 23 ishize mwabonye uburyo nazamuye urwego rw'abakinnyi umubare w'abakinnyi natanze mu ikipe y'igihugu nkuru wabonye uburyo bw'imikinire budufasha gusatira no kugarira neza urari ubushobozi bw'abakinnyi bakiri batahangaha barimo kugaragaza kandi mu mikino ikomeye wanareba abakinnyi twaguze abo twongeyemo birebere mu iterambere ry'abakinnyi b'abanyarwanda muri rusange none se ubwo ikingenzi ni iki ni impapuro cyangwa nakazi kagaragarira mu kibuga c'est le papier ou c'est le travail dans terrain mais c'est réellement vous avez le sens de l'IFA A pour ariko ntabwo dusubije none se mufite licence UEFA Pro ibemerera gutoza aya marushanwa j'ai diplôme UEFA A et j'ai la licence UEFA A et où le problème et cette licence me donne l'accès à travailler dans les équipes premières fite licence UEFA A none se ikibazo kiri he fite impamya bumenyi n'impamya bushobozi za UEFA A icyo nibaza ikibazo kiri he muri ibyo ni cyangombwa kinyemerera gutoza mu makipe ya mbere y'abanyamwuga ikibazo nkomeje kwibaza ni ikibazo kiri he entraîner avec toutes les équipes professionnelles de haut niveau. Et où le problème? Nguwo umutoza wa APR Football Club burakari bwari bwinshi giye twamubazaga ibi bintu ntabwo yabyumvaga uburyo twongiye kubigarura bityo rero bimuviramo kukomeza rakarabaza abanyamakuru ibintu byinshi Ewan Adiri afite ukuntu nyina teye afite ukuntu ari umugabo ubona ufite akantu kamahane tavugirwamo niyo umubajije ikintu abagira ngo ni wori kumurwanya cyangwa niwe udashaka ko atoza akagusubiza nyina raka ariko nkuko bisobanuye nibyo nababigizemo uruhare bose kugira ngo bikunde twabashimira ariko ku mugabane wa Afurika ikintu amadamadi yatekereje gikubiye mu bintu byo kuvuga ngo Afurika natwe wenda abazungu batwubahe badufate nk'abantu afite agaciro ntidusuzugurike iwabo ku ruhande rumwe ni byiza yewe ariko abatoza abanyaburayi umuntu ajya kubona ino risansi aya aba bagabo bitwa abadiri bazi gutosa aba bagabo abarize nyakwiga so sinumva atondetse yadutondekeye ama risansi umuntu akora kugira ngo aboneke UEFA A ukora ama risansi arenga 8 abayize nyakwiga abayize n'abagabo abagabo barenze wenda nekereza ko ari umadamadi ntabirebe mu ishusho yo gukuru umuntu ari mu guhangana ya panafricanisme cyane ngo natwe twigire natwe batwubahe ahubwo ntabireba muri karite y'icyo umuntu ufite licence ye baraya tanko abadiri babari okay reka dusome ibitekerezo nka 2-3 mu kanya twite twataka ni makuru yagize ati bonjour Rwabugiri mwamwishyizemo nta cyiza zigera akora ngo mukibone ese kimenye yatsinzwe inshuro zingahe muri Rayon Sport ko mutigeze mu muvugaho iyi sezo ira yisezirangiye Rwabugiri muvuga yamaze imikino ingaha atinjizwa igitego ariko ibyo mubona kuri APR kuki mutabibona no kuzindi abayobozi ba APR Football Club si impumyi muturekere ikipe bamwita shangazi yana kugenza ntago twa kritika igitekerezo cye n'uburenganzira bwe icyo twatanze kuri twe ni ubusobanuro guko tubyumva na bafite uko abyumva ibyo ni uburenganzira bwe ibyo ntago twabitindaho gusa igihari shangazi mu mutima we uramutse umubwiye ngo bashyire Olivier na Rwabugiri mu izamu atoza iriya ekipe ashyiremo umwe muri bo igisubizo ahise akibona niyo wavuga akimenya uyu nguyu yitwa Kevin ubwo kiri mu mutima we icyo nicyo twe twarimo dutanga uyu nguyu yitwa Kevin nawe ni umufana wa APR yagize ati Umar Sezishize yadutsindishije igitego kuri match ya AS Kigali na Ishyamba tunatunganya ati yakoresheje izina ritari ryiza ashatse kumwataka cyane ati rwose ntabwo ashoboye n'utabyemera afite ikibazo abavuga ngo bamugirire confidence ati bamenye ko mu mupira iyo utayigiriye nta wundi uyiguha ati murebe Chelsea na Kepa wayo ugashaka kuvuga ko nyine ugomba kwigira wowe confidence yawe yakoze error iri ku rwego ruri ni scandal hello yes fresh kabisa ninde tuvugana Mr. Muhajiri Pierre Nyamirambo. Yego Muhajiri. Pierre yacu turizera ko izasezera ku Mafia. Mhm. Ibyabareye bavuga ngo dukubitwe. Mhm. Ibi batwifuriga ntabwo bazabibona. Okay. Naho kuri Rwabugiri. Mhm. Rwabugiri icyo nzi cyo agira amahirwe menshi. Aratsindwa ariko akanatsinda. Aranatsinda? Mhm. Ariko amagambo muvuga kuri Rwabugiri ntabwo ari mabi
Eh. Uba muri kumwigisha barafatiraho. Eh, arimo aravuga ni akura kwa Valdese. Eh. Kuba utsindisha ikipe ariko ukaba ufite ikipe nziza itsinda. Biravuga. Ariko ikipe yawe ari ikipe ikomeye. Ariko twakunda naho shangazi yabirebe mu ndorerwamo ya pe. Allo. Allo. Wiriweho niwe tugiye gusoreza iyi fase yo kwakira ibitekerezo tubwire. Okay, give your error, the source of Apel. Hatagira n'umuntu kumva nabi. Apel muri rusange irakina neza. Nta n'umuntu wifuza kwivamo. Ariko abantu barenzinze issues cyangwa ibibazo babonye n'ukugira ngo bitekerezwe bikosorwe neza. Iki kibazo nyana kibaje yati. Surwa ngo abantu bafite yati. Muri press conference nyango yarayibonye. Nawe yaramudefanze aravuga ati ni twese niba kwati yacu twese. Erere ya rusange. Ariko kugaragaza ikibazo gihari si ukwanga Apel kuko sinako abantu bose bayangereka ari nabayikunda icyo mvuga ari umugabo witwa Tigozi ni inshuti yanjye ibi bintu ntagakibibamo reka mbivuge ntaribe Tigozi ntumuze ndamuze Thierry ntamutire yigeze kubwira Albert ayobora Lyon Sport ahubwo ariko se uyikunda kurusha nde Oh, utubwire ngo uyobora Lyon Sport ngo urayikunda urayikunda kurusha none nawe urimo uravuga ati Apel muyikunda se kurusha urayikunda bandi ariko icyo ni nakuvuga muri rusange si kipe mbi nadira kazi ke karagaragara ariko ikosa impamvu turizamura n'ukugira ngo nahari rwabugire ko ntacyo dupfa kuko nuzafata retour abitekerezeho azaza ni concentration hejuru adasoramo iryo kosa kuko abafana ba Apel basezerewe bagatsindwa kimwe kubusa kino gitego cy'ikigali nibwo bazakibuka. Eh wana kabisa. Usibye ibyo ngibyo bya Apel rero mu yindi match yabaye AS Kigali yarakinye itsindwa ibitego bibiri kuri kimwe n'umukino AS Kigali yagizemo ibyago. Icyambere nababwira nuko yabuze ibyangombwa bitatu muri CAF by'abakinnyi harimo Alex Orotomar, harimo Ishimwe Christian, harimo nande wundi bari batatu. Birangira ubwo bafite umu left back umwe witwa Mukonya mu buryo abantu benshi babona nk'ubwende Botswana itinda kumuha icyangombwa cya Covid ngo abandi bose ngo babonye ibisubizo ngo ibisubizo bye ngo bitinda kuboneka ni nyuma yo kumenya ko umu left back wundi bari bazanye yabaniwe na CAF atemerewe gukina iyi match Mukonya nawe hazamo icyo kibazo birangira bashyizemo nde Rugira yabo Hasani kuri gatatu Michel akina kuri kabiri kandi Rugira yabo yari bubanze kuri kabiri Michel abanje kuri kabiri abaravunitse mu minota 33 ya mbere yaravunitse birangira bafashe Zidane ruri gukina hagati mu kibuga bamushyira kuri kabiri inyuma ku ruhande rw'iburyo urumva ikipe yaragowe yahuye n'ibibazo byinshi ariko nyuma y'umukino batsinzwe ibitego bibiri kuri kimwe igitego cya AS Kigali cyatsinzwe na Abubakar Lawar ni igitego gishobora kuzabafasha mu mukino wo kwishyura nkuko turimo tuvuga ko gore ishobora kuzafashwa n'igitego yatsindiye Kigali ariko ishobora kuzagorwa n'igitego yatsindiye Kigali ni nako AS Kigali ishobora kuzafashwa cyane n'igitego yatsindiye Gaborone reka twumve Eric Nshimiyimana ibyo yatangarije itangazamakuru nyuma y'uwo mukino kwagerageje gukora ibishoboka kurebye umukino ukuntu watangiye twagize na nade navuga ni desorganisation surtout muri organisation yacyo urumva umukinnyi umwe akagira ikibazo ukazana undi n'undi akagira ikibazo ku buryo byadute nayo ya concentre navuga ko concentration yagabanutse tutangira umukino kuko biriya bitego badutsinze ni nkaho twariyo turishakisha kuko wabonye ko tutari concentre dutangira umukino ariko ubona ko tugerageza gukina muri make ni ibyo ariko byo bisubibaho mu mupira n'ikindi cyanunguye cyadutunguye nuko iriya ekipe yakinaga imipira yo kudena kuva ko ari imipira yo kwirukanka bashyira imbere ntabwo bafunga umupira ubona kugenda bashaka imbere eh
Eric Nshimiyimana ati ni ikipe yantunguye kuko ikina je direct ikina umupira yo kwirukanka cyane ntagara abantu bafunga ntagara abantu bakora amapase imwe byire eshatu sa abantu bakora dribble ubwo nuko bitegura neza rero match returika zabera muri iyi weekend kuri stade ya Kigali Inyamirambo tuvuye kuri AS Kigali yakinaga match ya Confederation igatsindwa 2 kuri 1 habaye imikino y'igicu titandukanye Dodos mu mera z'icyumweru y'umwe ko kuri iki cyumweru Rayon Sport yahusuye ikipe ya AS Muhanga umukino warangira ibitego bitatu kuri 1 harimo ibitego bya Sidibe Omar harimo Sugira Ernest ndetse na Drissa Danyogo umutoza Gibukasa aremeza ko ngo yatangiye kubona ishusho y'ikipe yes aremeza ko yatangiye kubona ishusho y'ikipe batsinze ibitego bitatu kuri cyavuga ati byanze bikunze ugeranije n'imikino ya mbere twakiye nubwo ikiri miki ukagiranye uyu munsi ari kintu kigenda kinjira nkavuga nti wa mugani wa baratangiye batsinda kimwe wenda bakanganya Rayon Sport ikabasha kwinjiza ibitego bitatu nizamu ry'ikipe bakinye kandi banayisanze rekavuge ni ari ikipe imaze gukina imikino myinshi ntabwo ari ikintu cyo kugaya nubwo wenda intera yo gukora ikiri ndende kuri Rayon Sport uyu ni umutoza w'ikipe ya Rayon Sport Gibukasa bazakina kwa gatanu umukino wabo wa mbere wa shampiyona ya shampiyona bazakina Rutsiro Rutsiro yamaze kubona umutoza mushya Justin Bisengimana niwe umutoza mushya wa Rutsiro ubwo reka twumve Gibukasa turakurikizaho Nduwa Ntare umutoza wa Muhanga nawe aratubwira ikipe ye uko ihagaze Un bon match dans l'ensemble. Le plus important, c'est que je trouve que l'équipe est en train de progresser. Si vous comparez par rapport à nos premières sorties. Waru mukino mwiza muri rusange. Ikingenzi kuri twe ni uko mbona ko ikipe iri kugenda izamu rwego rwayo. Ugereranije n'imikino ya mbere, ukareba n'ibyo twabajije gukora uyu munsi. Ikipe rero iri kuzamuka. Nacyo gikomeye kuri njye. Kandi nizera ko kwa gatanu tuzazamuka kurushaho. Iranzi ni umukinnyi mwiza cyane. Icyo akeneye gusa ni ukumenyera. Kuba agiye gukorana na bagenzi be, ntekereza ko ari umukinnyi uzadufasha cyane. Riba ku mukino we wa mbere yabajije gutanga umupira vanwe igitego ndumva rero nishimiye ko yitwaye kandi ntekereza ko ari umukinnyi zitabaza tugiye gukomeza gukora kugira ngo turebe uburyo twabasha kuguma mu mukino kugeza urangiye ngira ngo wabonye ko byagiye bitugora guhagarara neza nyuma ya buri gitego twatsinze tugiye gukora kuburyo abahungu bacu babasha kuguma mu mukino kugeza iminota irangiye ariko by'umwihariko tukazamura ubushobozi bwo gutsinda ibitego tuzafata umwanya muri iki cyumweru kandi twizera ko Imana izaduha umugisha ibintu bikagenda neza Nous prendrons le temps dans la semaine. Nous avons eu visa d'une part, d'une autre part, pour avoir une ice mohanga. Quand le match est venu de Kinyam, je suis venu yabye bitego cyavako aba kwikosa rimwe communication mu kivuga uko tuba twateguye ama match umutoza ati amakosa ava ku kintu kimwe muri AS Muhanga bamaze gutsindwa match ebyiri batsindwa bitatu kimwe communication muri defense yabo ubwo niba bikosora nyine bazaba champion bari tayari wumvise ko Gibukasa avuga ati Iranzi Jean Claude ni umukinnyi uzamfasha match ya mbere avuye hanze atanze assist kandi ari fit nabonye Iranzi ananutse Iranzi nsanzwe muzi nk'umuntu ugira umubiri muri misiri ntago wabyibuha bakoraga n'abamuhira Kevin narabibonye Iranzi nawe yaganirije itangazamakuru nyuma y'uyu mukino aravuga ati je niteguye no gukina kuri gatatu bijyanye nuko ari cyo kibazo Rayon Sport irwaye uyu munsi Iranzi yanahakina kuri gatatu ndatera nibyo nari fite contrat y'igihe gito y'amezi atandatu nkaza kubamo ikibazo cya corona bituma football ihagarara ahantu hose igihe shampiyona yafunguye hariya nawe ntarabona ibyangombwa kubera ko urumva bafunguye shampiyona hakomeza abakinnyi bari bafite ibyangombwa kandi njye nari ntarabibona icyo gihe sport yari itarabimpa bituma ntegereza kugira ngo shampiyona irangire ndebe nimba twashobora kuba twakumvikana ku bindi bitandukanye ariko hari ibyo tutabashije kumvikana ya Swan Sportif nibyo nubwo nagiye Rayon Sport dufitanye amasezerano ntabwo nagiye ari impaye uruhushya kandi nayo yambwiye ko ngomba kugaruka kubera yuko nkiri umukinnyi wayo ngifite amasezerano yabo ngomba kurangiza ari nayo mpamvu nkubwira ko aho nari nagiye hari ibyo tutabashije kumvikana batabashije no kumvikana n'ikipe ya Rayon Sport icyangombwa buriya muri football nka experience mfite ngiye ku giti cyanjye ni koca kuba yakugira icyizere kubera ko abafana urabizi bo baba bari hanze abafana buriya batandukanye n'umutoza bwite uba kugira icyizere cyo kuba yabishyira kuri uwo mwanya
kandi uwo mwanya nawukinyeho wenda ntago ari umwanya wanjye ariko nagiye nkukina muri equipe nationale kandi urumva ko ari niho biba bigoye kurusha muri club so rero ntago mpamya ko ari ikibazo kiba gikomeye igihe icyo ari cyo cyose ni kimwe n'uko n'undi mukinnyi yafasha ku wenda bitatewe n'umwanya kinaho iyo yari match ya Rayon Sport na AS Muhanga yarangiye ari bitego bitatu kuri kimwe undi mukino tugiye gusorezaho ni umukino w'ikipe ya Gasogi United yakinaga mu mpera z'iki cyumweru aho yatsinzwe n'ikipe ya Mukuru igitego kimwe ku busa igitego cyabonetse kuri penalty yatewe na Lucky Emmanuel umukino w'Gasogi bivugwa ko abawukurikiranye bose harimo na Fisika Bera mugenzi wacu batubwiye ko utari umukino mubi kuri Gasogi wari umukino mwiza ariko Mukura nk'ikipe yari iri mu rugo nyine yabonye intsinzi nk'uko na Gasogi yari imaze iminsi natakaza imikino bagombaga kwihagarara nuko Gasogi yari yaratsinze match ya Mbere Nyamata byarabaye ko nayitsindwe igitego cyo kuri penalty Gasogi United yo yakiriye gute uyu mukino twaganirije president wa equipe yitwa Kensi Kakoza Nkuriza Charles agira ibyo atubwira nawe ni uje kudusoreza ikiganiro cyacu uyu munsi mubi ute urebye ugerageje twatsinzwe igitego twarase ibitego byinshi mbere na mbere iyo ni muri football yuko za mayerere baragukosora nyine kuko urebye nk'ibitego Bertrand yahushije wenyine n'izamu ukareba umupira nanone twaje nk'ibitego nka bitatu urebye ayo makosa rero yakoze mu mukino ntube concentre byanze bikunze baraguhana tuza kwankwasa igitego cya penalty njye ubwanjye ntabonye neza niba yakoze cyangwa atawukoze kuko nari kure ariko nanone urebye urareba ugasanga ntabwo byari bibi wari umukino utari mubi wabonaga yuko ari umukino wihutaga umukino wari uryoshye wari urimo amapasi menshi byari byiza ngibyo ibyaranze weekend mu mikino indi match yabaye Police yanganyije kimwe kuri kimwe n'ikipe ya Musanze bari bakinye match ya kenshi ndumva ari match yabo ya gatatu bamaze gukina Police yatsindiwe na Mico Justin maze Musanze yishyurirwa n'umuhungu witwa Ndagijimana Ewing n'umuhungu wa Ndagijimana Theogene rya Musifuzi ari nako kandi Marine yanganyije ubusa ku busa na Espoir Football Club ni imikino ya gicuti myinshi yabaye muri iyi weekend baritegura championnat iteganyijwe mu mpera z'iki cyumweru gusa Police yo ngirashaka indi match amikale kuko yo journée ya mbere ntabwo izakina ubwo gikwa ko yari buzakina na AS Kigali kandi AS Kigali mu mashango ya CAF ubwo no gutegereza indi journée tsoza dusoza ikiganiro cyacu reka mbabwire akantu kamwe gashaka kugufasha ubuzima bwanyu ho kugira ngo mukomeze muvunwe no kugura gapack kamwe kwako akandu kwako usanga amafaranga ukorera shire mu bintu byo kugura ama package ama internet n'ibintu byo guhamagara gura icyo bita byose pack byose pack ni package ibumbatira ibyo byose ufata amafaranga yawe make ¥15,000 ukayaguramo internet gigabyte 30 ukayaguramo iminota 500 yo guhamagara urumva uhaza ya mararyari ukanagukubita na SMS wohereza ukwezi kose cyo bitubwa sisi nta kibazo na kimwe ufite nta byo kureba ngo amayinite aranciranye nta biki urumva umuntu agiye gukubita imibare ukareba amafaranga ¥15,000 wenda nko mu kwezi ushobora gusanga ari amafaranga makeya cyane ni amafaranga 500 ku munsi amafaranga 500 ku munsi bakagukubita gigabyte 30 mu kwezi iminota 500 yo guhamagara mu kwezi ewana baduhaye icyo bita ubwasisi rwose ni bameze neza cyane muri Airtel ukanda *255 *66 ubundi ugatuza ukikorera akazi kawe ukareka kuvunwa na internet ndetse n'amayinite yo guhamagara ubugura buri kanya reka turashimire cyane kwa mwabanye natwe Regan wakoze cyane kumfasha gutegura no gutanga iki kiganiro nawe wakoze cyane Ruben Dodos the same yes asante sana aha ego Paxson abonye match ya Michael Tyson uriya mu boxer uzima mukina yibonye niko na mfite internet ewana tano kwa tano ku telefone yanjye nayireba gutya akubabwiye nabo match zose bazaba zireba kuri internet gataro kuri gatano internet bagura usibye Airtel ngina gwi eba match nayibonye gutya hano naye nubishya kuri match nko nayibonye Michael Tyson Internet ya Airtel niyo ya mbere abantu basaga 200 badukurikiye kuri YouTube abantu badukurikiye kuri TuneIn abantu badukurikiye kuri FM mukomeze mugira ibihe byiza nimukuraho The Don Paxson aje kubaho umuziki kugera mu wishimiye kandi ukabasaga Whatever happens in sports here at first on Radio 1 91.1 FM feel it live it